Haye basi, reka nongere mbahe ikaze hano kuri channel yanyu. Muracyari kumwe na Bozi Amani. Banza unkandire subscribe niba uri mushyashya hano kuri channel yacu. Kanda like, jya muri comment washyiramo igitekerezo, icyifuzo cyangwa ikibazo. Aho twasoreje episode ya 25 niyo dutangiriye 26. Dutangiriye muri laboratoire. Bari bicaye, murabyibuka neza abo twarebanye episode ya 25 twayisoje bagiye kwipima groupe y'amaraso. Niba abanyeshuri bacu biga ubuvuzi. Nuko ku ruhande Khalifa yari arimo kuba yakorera Jamila, arimo kumukorera test y'amaraso ari kugira ngo arebe groupe y'amaraso yiwe. Arangije bagenda bakora udukoryo twinshi nk'abantu bakundana. Ku ruhande ba Kadete murabyibuka bari kuvuga ngo ati bavutse bahwanye, ati bahuye bahwanye. Nuko ahangaha naho Zone yari amaze kubona ibintu ba Khalifa bari gukora ko bari kubarisha umubu. Arangije atabwira Diane ati nanjye reka ngukorere. Nuko Diane yaramubwiye ati nta kibazo ndabyikorera abantu, nta mpamvu yo kwajya kubinkorera, ese ibintu byose uzajya ubinkorera, nanjye ujye ngirira icyizere wana, reka nze mbyikorere sibyo, ati kandi ndabikora neza we ntugire ikibazo, humura ntabwo ndi bwibabaza. Nuko Diane yese yitera agashinge, arangije afata amaraso yiwe. Diane yafashe amaraso yiwe ayashyira kuri ka kantu bajya bapimiraho, ni twa tuntu tuba tumeze nk'uturahuri, kaba kameze nk'akarahuri bagashyiraho amaraso. Barangiza hari yindi miti basukaho bagitashyira kuri Microsoft bakareberamo, asige bagahita amenya iyo groupe y'amaraso. Nuko bakiraho ngaho Zone yafashe urutoki rwa Diane arushyira mu kanwa. Arangije mwarimu araza aramubaza ati se Zone uri mu biki, ubwo buryo urimo guhagarikamo amaraso? Ati sibwo buryo bwa nyabwo. Khalifa yarabirebye, ishyari riramwica, yagize ishyari. Nuko hano ba Didier baravuga ati mwarimu, ati bano bana bari mu rukundo rwinshi cyane, ati natwe reka tujye mu rukundo, ati biriya barimo ni urukundo, ati urabona bari gukina igihinde. Nuko yahise abwira Keve Didier yahise abwira Keve ati mwana ngozana nanjye nkurumire ku rutoki, nanjye dukina igihinde nk'abantu bari mu rukundo. Arangije Keve yaramubwiye ati vana ubugoryi aho ngaho. Khalifa ari kubyitegereza byose, umujinya wamwishe. Mwibuke neza ajya afuhira Diane. Ibyo bakoraga hariya byose we na Jamila yabikoraga agamije kuba yababaza Diane na Zoane ngo nabo babatera ishyari. None ibyo Zoane akoze we biramubabaje kurushaho. Diane yakomeje kwitegereza Zoane uburyo ari kugenda amukorera. Zoane yaramukoreye, arangije atangira kumuhuhiraho, yararimo kumuhereza care, bisa naho ari kubikorera ubushake kugira ngo Khalifa babare. Kandi koko byaramubabaje, Khalifa byaramubabaje bya danje, umujinya waramwishe. Jamila aramwitegereza aramubwira ati ese birakubabaje, ati kubera icyo ujya kwita kuri biriya bintu? Nuko hano ku rundi ruhande Bashabe wacu ahora n'irungu, ari wenyine ari kubyitegereza ibyo zino couple ziri gukora bikamurenga. Ako kanya twagarutse hano mu rugo, Bashabe yahise avayo, yavuyeho n'amasomo atarangiye, atahana umujinya mwinshi cyane, aruhukira mu cyumba. Yakubise inzugi yinjira mu cyumba, arangije araza ahita atangira gusandaza ibintu byose ku buriri, amashuka akuraho, amakuvureri arajugunya. Nuko umusaza yaje amukurikiye, ni papa Bashabe. Papa Bashabe yaraje arinjira amusanga muri chambre. Arangije ati mwana wanjye, ibyo bintu uri gukora biri kuntera ubwoba, biri kunkanga, mbabarira, ni iki cyakubayeho? Umwana yaramubwiye ati papa, ati mbabarira, mpereza akanya, ntago nshaka kuba nagira umuntu mbona hafi yanjye, ndashaka kuguma ndi njyenyine. Umusaza yaramubwiye ati mwana wanjye wambabariye basi ugatuza. Nuko Bashabe yabwiye papa wiwe ati papa, mbabarira, ndagusabye ikintu kimwe, ntungireho ikibazo, ndamera neza. Ikintu kimwe ngusabye, we igendere unsiganga, ndashaka umwanya ndi njyenyine, ndashaka kuguma ndi njyenyine. Nuko umusaza yaramubwiye ati nta kibazo, ariko umbabarire ugume uri umwana mwiza, ntukore amakosa. Nuko Bashabe yafashe papa wiwe, yabonye papa ari gutinda kugenda ari kuzuyaza, arangije araza aramusohora, ahita yegekaho urugi, yahise rwegekaho. Bashabe umujinya wamwishe, yarakaye. Umusaza yakomeje akomanga ku rugi ati mwana wanjye nkingurira, kingura nzi tuganire, umbwira ikibazo wagize mwana wanjye, ndebe ko hari icyo nagufashaho. Bashabe yamuriye sini aramwihorera. Umusaza byaramurenze, arangije umusaza nta kindi umusaza yakoze. Kurikire neza agasobanuye kacu, turacyari kureba High School Love Story, muri kumwe na Bozi Amani. Ibuka gukanda sub, kanda like, jya muri comment, shyiramo udutima twinshi cyane nta ribi. Nuko hano hari uwo bahamagaye kuri telefone, ni papa wa Bashabe yahamagaye Zoane. Nuko ako kanya Zoane yahise terura telefone, aravuga ati noneho umusaza n'icyo ampamagariye nyagasani.
yafashe telefone ashyira ku gutwi ati ngwino none ahangaha, ndagushaka none ahangaha, ihute mu rugo. Ako kanya twagarutse aha mu rugo, Bashabe ibintu yabisandaje, ibintu byose yabimva, ibintu yabigize akavuyo, ahantu hose yasandaje byamurenze, afite ka depression. Nuko ako kanya Zoan yaraje agera mu rugo kwa Bashabe. Nuko Zoan akihagera yahise abaza Bashabe ati se Bashabe, kubera iki wibabaza bigeze ahangaha, wagize ikihe kibazo, kubera iki ujya kwitera agahinda bigeze aha? Nuko Bashabe yaramubwiye ati Zoan, we ntabwo bizi, ntabwo uzi ukuntu mpora nigize nkaho meze neza, nkamara umunsi wose nijijishije nigize nkaho meze neza, ariko byaza kugera mu masaha y'ijoro nkaza kuba nabura ibitotsi. Ntabwo ibyo bintu wabyumva, atari we byabayeho. Ntabwo nari nzi ko kuba umuntu ashobora kuba yabura umuntu w'ingenzi cyangwa akunda bishobora kuba bibabaza bigeze ahangaha. Kuba nakubura ntabwo nari nzi ko bizambabaza bigeze aha. Ati kugeza muri aka kanya ntabwo ushobora kuba wanyumva, we ntabwo wanyumva kubera ko atari we biri kubaho. Nuko Zoan yambwiye ati Bashabe, nta mpamvu y'uko wakomeza kuba wakibabaza bigeze aho ngaho, kuba byaragenze gutyo ntabwo ariyo mpamvu, ntabwo byatuma wibabaza bigeze aho ngaho. Ati none se urifuza ko nagukorera iki, niki nagufasha? Nuko Bashabe yaramubwiye ati Zoan, ati se wakemera kuba wasiga Diane ku bwanjye, ndamutse ngusabye ko Diane umureka ukaza akaba ari njye ukunda, wanyemerera? Zoan yaramubwiye ati oya, ibyo bintu ntabwo byashoboka. Nuko Bashabe yaramubwiye ati Zoan, ndagushaka mu buzima bwanjye, nta wundi muntu nkeneye, nzakora buri kimwe cyose, ndumva n'aka kanya ngushaka, sinshaka ko wongera no kunsiga. Nuko Zoan yaramubwiye ati Bashabe umbabarire, ntabwo ibyo bintu byashoboka. Nuko Zoan yarahindukiye, Bashabe aramubwira ati mbabarira winsiga, mbabarira ntunsige. Zoan yarahindukiye yagiye kugenda, Bashabe araza aramufata. Mu kumufata ari kuvuza induru, ako kanya mama Bashabe yahise yinjirana na papa Bashabe. Barinjiye bagezemo ahangaha hamwe imbere. Ako kanya umukecuru y'isaza ahita batandukanya. Ako kanya umukecuru yahise ahindukirana Zoan aramubwira ati Zoan, ati umwana wanjye amaze iminsi yararwaye akadege, yarwaye depression, yarwaye amuro. Ati se ni wowe wabiteye? Umwana wanjye ahorana agahinda, none burya ni wowe wanyiciye umwana, wishe impanga yiwe, wanyiciye umwana wanjye, wishe impanga ya Bashabe, none n'umwana wanjye nawe uracyarimo kugenda umutera agahinda. Kubera icyo utamperera agahenge abana? Umwana wanjye wishe ntago yaguhagije, kubera icyo ushaka kunyicira undi mwana wanjye? Umwana wanjye wamuhaye amahoro? Umwana wanjye afite agahinda ko kuba yarabuze impanga yiwe, yabuze impanga yiwe, yabuze twini wiwe, none kugeza muri aka kanya n'uyu nguyu nsigaranye nawe urashaka kumubabaza? Ese urashaka kunkenyura? Urashaka kunkuraho urubyaro rwose? Ako kanya umusaza yahise avuga ati mama Bashabe, ariko wagiye utuza koko? Ati koko ibyo bintu kubera icyo wabivuga? Ati yashize imyaka myinshi cyane, ikindi Zoan yari umwana, bari gukina, ntabwo ibyo bintu Zoan yari afite muri gahunda, nta mutima yari afite wo kuba yakica umwana. Ni gute Zoan yari kwica umwana? Kubera icyo ushaka kuba wakomeza kubabaza abandi bana? Ati mama Bashabe tuza. Nuko Zoan agahinda karamwisha, atangira kubyibuka byose uko byagenze, atangira kugenda yibuka agapupe, n'agapupe uwo mwana yari afite, yari impanga ya Bashabe. Zoan byaramurenze, aracanganyikirwa, batangiye kumuvugisha ntabwo ari kumva. Isereri yaje mu matwi hatangiye kuvugiramo injereri, nta kintu arimo kumva kugeza muri aka kanya. Zoan byamurenze, Zoan bari kumuvugisha, ari kubareba akabona bameze nkaho bari kuvugira kure nko mu birometero, nta kintu arimo kumva, amatwi ye yapfuye. Umusaza ari kumuvugisha, nta kintu arimo kumva, abari gutongana hano ikintu ari kubona ni amashusho yonyine. Zoan byaramurenze, nta kintu na kimwe arimo kumva. Umusaza n'umukecuru bakomeje kuba baserera, Zoan biramurenga, Bashabe nawe biramucanga. Zoan yitegereje Bashabe, ubwoba buramwica, bamwibukije ibyako kana kapfuye, ni impanga ya Bashabe. Zoan yakomeje kubyitegereza, ni agahinda gakomeye cyane, birababaje, ni ibintu bibabaje cyane. Ibaze kuba Zoan yari akiri umwana, n'uwo mwana wapfuye nawe yari akiri umwana. Zoan nta gahunda yari afite, nta kenge yari yakagize, nta n'ikintu bajya gupfa ngo tuvuge ngo yaba yaragiye kumwica ku bushake. Nuko Zoan yarahindukiye arigendera, Bashabe aza amwirukaho ati Zoan mbabarira winsiga, ati ndagukunda Zoan winsiga, niwe buzima bwanjye, udahari ntabwo nabaho. Zoan ndakwinginze winsiga. Zoan ntabwo arimo kubyumva, yarakomeje aragenda. Zoan yarakomeje aramanuka, Bashabe akomeza azamukurikiye, yamanutse kuri escalier
atareba, ntabwo yarebaga. Mu gihe Bashaba akiri kumanuka, Zohani yarakomeje aramanuka. Zohani ageze hepfo, Bashabe yari akimuri inyuma kirimo kumwirukankaho. Bashabe yaramanutse, ageze kuri esikariye yaratsikiye aragwa. Nyagasani, niba adapfuye sinzi. Zohani yarahagaze ahindukira, yitegereza inyuma. Arangije ati Bashabe. Zohani yagarutse yirukanka kuza kureba. Bashabe yaguye hasi. Bashabe yaguye hasi, sinzi nimba ntacyo abaye. Birasa naho havunitse. Ako kanya umukecuru yaramanutse. Umukecuru yaramanutse. Zohani yafashe Bashabe aramubyutsa ati Bashabe, ati umbabarire, ihangane Bashabe umbabarire. Bashabe arimo gutaka, yavunitse. Ako kanya bahise bamushyira kuri brancard baramujyana. Bamujyanye ku bitaro. Abaganga bahise yaza. Ambulance yari yaje, bahamagaye ambulance yihuse yahise kumutwara. Ako kanya baramufashe Bashabe bamujyana ku bitaro. Ako kanya bahise bamujyana muri surgery room. Bahise bamwinjizamo imbere abaganga. Nuko Zohani yasigaye yicaye hanze. Kurikira neza gasobanuye kacu. Ibuka gukanda subscribe kandi like. Jya muri comment. Shyiramo igitekerezo cyifuzo cyangwa ikibazo. Zohani akicaye ahangaha. Ibitekerezo byari byamubanye byinshi. Yarari ahangaha yicaye wenyine. Aho hirya papa wa Bashabe yahise aturuka aho hirya yaje amusanga. Zohani yari yicaye wenyine byamurenze. Ni ikibazo gikomeye cyane. Kurikira neza. Nugira akantu nakamucikwa. Filime yatangiye kugera ahantu tugenda dusobanukirwa. Ibyo tutari dusobanukiye twatangiye kubisobanukirwa. Nuko papa wa Bashabe yaraje amugezeho arangije arahagarara. Nuko Zohani yahise amubwira ati anko umbabarire kubw'ibyabaye n'amakosa yanjye yose. Ate se ameze gute Bashabe? Nuko umusaza yaramubwiye ati ameze neza, barimo kumwitaho abaganga, nta kibazo ntacyo ari bube. Ati mukanya turaza kuba twataha, we ntugire ikibazo. Nuko Zohani yaramubwiye ati mujomba, ati umbabarire mu by'ukuri ibyabaye byose nabigizemo uruhare, n'amakosa yanjye. Kuba umukobwa wawe ameze kuriya ari hariya n'amakosa yanjye. Nuko umusaza yaramubwiye ati Zohani ntugire ikibazo, ati nta kintu wagakwiye kuba wakishinja, ati ahubwo ikosa ni iryanjye, nge wagiye kuguhamagara nzi ko nuhagera byibura biri bumufashe bigatuma tuza, none ahubwo byagiye byamusaza, bijye byanateza n'ibyago. Ati amakosa na yanjye, ati we nukomeze kuba wakishinja, we komeza ufokasinge ku byawe, ku masomo yawe, ntihagire ikintu kigutesha umutwe ngo ube wabura kuba wakurikirana amasomo yawe. Ni umusaza ushyira mu gaciro. Zohani yaramwitegereje. Umusaza ashyira mu gaciro. Umusaza yaramubwiye ati Zohani buriya uzagenda usobanukirwa ibintu bimwe na bimwe. Ati ndabyibuka, ati uriya mwana wanjye naramukundaga. Ati n'uwari we wese, ati wari we wese ntabwo yabura kuba ntabwo yakubwira ko adakunda umwana we. Mu gihe bakiri aho ngaho bakiri kuganira, hari umudamu waturutse aho hirya ku ruhande arabasanga, asanga barimo kuganira. Yarabitegereje, akimara kubabona rero nta kindi yakoze, yise afata telefone. Ni umudamu birasa naho akora hano ku bitaro, nawe ni umuganga. Ako kanya yise afata telefone, yise akora ku rusinga. Ashobora kuba agiye gutanga amazimwe, agiye kurabura. Yafashe telefone, hari uyahamagaye, arangije aramubwira ati wari uzi n'ibindi? Ataka kanya none ahangaha, ati ngwino nkwereke ibintu byabaye. Ati hari ikintu nshaka kuba nakubwira, ati mfite amakuru yihuse. Yaramubwiye ngo afite amakuru ashyushye, sinzi amakuru agiye kumuhereza ari ayahe. Bisa naho hari amatiku agiye gutangiza. Abadamu bagira amatiku. Nuko twavuye aho ngaho tugaruka ahangaha, hari uwari uri kurota, ari kurota abona igipupe. Birasa naho ari cya gipupe cya wa mwana wari impanga ya Bashabe, wa mwana wapfuye. Igipupe cyari kiri kureremba mu mazi. Yarakomeje ararota, arimo kwitegereza icyo gipupe. Ako kanya yahise akanguka. Ni Zohani yari asinziriye, bari barimo kwiga, arasinzira arangije arakanguka. Yari ari mu nzozi mbi. Nuko Diane yaramwitegereje arangije aramubaza ati Zohani ufite ikihe kibazo? Zohani aramubwira ati nari ndi kurota. Diane ati warose iki? Ati ko mbona udatekanye, warose iki? Zohani yaramubwira ati nari ndi kurota, ati kuri amasomo, ati ku isomo rijyanye n'ubumenyi bwo mu mutwe. Ati cya kizami dufite cya rya somo twiga ry'ubumenyi bwo mu mutwe bwo mu bwonko. Ati nicyo nari ndi gutekereza, nicyo nari ndi kurotaho. Aramubeshye, twese twabibonye ko atari kurota ku kizami, yari kurota igipupe cya wa mwana. Nuko Diane arangije aramubwira ati noneho nimba ari uko nguko bimeze, ati birasa naho irino somo rishobora kuba rikomeye, twarikora etide, wareka tukaryiga. Ko nkurikije nimba koko nk'umuntu w'umuhanga mu kigo tuzi, nimba utangiye kuba warotaho kuri ririya somo,
numva byaba byiza dutangiye kuba twaryigaho, bisa naho rishobora kuba rikomeye. Ubwo Zohani yaramurebye arangije aramubwira ati ntacyo turazi ko twarikora etide. Diane yaramubwira ati ntabwo nari nzi ko abantu b'abanyabwenge nabo bashobora kuba bagira ubwoba bw'isomo ngo babe bagera aho banarirota. Nuko Zohani yaramubwira ati ariko abanyabwenge nabo ni abantu nk'abandi, naho ni ibiremwa muntu. Kubera icyo wumva ko twe tutarota, kubera icyo wumva ko twe tutagira ubwoba? Abanyabwenge nabo bagira ubwoba, nabo ni abantu, nabo bagira amarangamutima. Diane yaramubwira ati umbabarire, ntabwo ari byo nashakaga kuba nasobanura. Kurikira neza. Nuko Zohani yaramubwira ati reka mbanze njye gukaraba mu maso. Yarahagurutse aragenda, yamusize Diane aho ngaho. Diane ari kumureba akabibona ko umuntu atameze neza. Nuko Diane byaramurenze, arangije aravuga ati sha n'abantu b'abanyabwenge mu kigo nabo babatinya rira somo, ubu se nge nzarishobora koko? Mana we, ubu nzarishobora rira somo? Ati mana yanjye, ati zimodire noneho koko, mana yanjye nzazishobora gute koko? Ko nabonye mu wa mbere mashobora, ubu ngubu mu wa kabiri koko nzahivana? Nahimana pe, nahimana ni ukuri rwose. Ni ukuri mana uzambe hafi pe, mana uzambe hafi. Diane ari gutera isengesho, ifitiye ubwoba bwa modire bagomba kwiga ko zikomeye cyane. Ubwo twagarutse ahangaha mu muhanda, hari abari barimo kugenda. Ni Diane yarimo kugenda asubiramo amasomo, agenda yari yayaborotse mu mutwe. Nuko Zohani agenda amwumva, baragenda. Diane aragenda asubiramo amasomo, agenda yasubiramo, agenda avuga ati imitsi y'ubwonko iragenda igahura n'imitsi ijya ku maso, ijya ku mutima, ijya hehe, ijya mu bihaha. Yagendaga birepeta byose. Ageze aho abwira Zohani ati ariko se Zohani, we kutaburi kubisubiramo bite byawe ubundi? Zohani yaramubwiye ati wowe ubu nankanga wana, ati erega ubu nantera ubwoba. Ati ubu ntera ubwoba, ati hari igihe mba ndeba uburyo uri kwiga bikantera ubwoba, turankanga cyane pe. Nuko Diane yaramurebye arangije aramubwira ati none se ati Zohani, ati ubundi ati byari byagenze gute ko cyagiye nabonye utameze neza, byari byakugendekeye bite? Mbabarira umbwize ukuri, ni ikihe kibazo ubundi wari wagize? Nabonye ufite umunaniro mwinshi cyane, mbona utameze neza, nta nubwo wari utekanye. Ni iki cyakubayeho mbwira? Zohani yanze kumubwira, arangije Diane yaraje amupima ubushyuhe, arangije ati ndumva unashyushye cyane, buse ati ufite umuriro mwinshi cyane, ati ni malaria se, ni iki kibazo wagize? Diane ati buse ati mfomboze, buse waba urwaye ikira? Nuko Zohani yambwiye ati wikirirwa wigora cyane, ati ndaza kuba namera neza, we ntungire ikibazo, ndaza kumera neza, siko bimeze. Nuko Diane yarambwiye ati nta kibazo, ntabwo ndi bubitindeho. Nuko Zohani yarambwiye ati Diane, turabizi ko ndagukunda, ntabwo mba nifuza ikintu gishobora kuba cyatuma ubaho udatekanye, sibyo? Kandi ujye ugerageza byibura basi unyumvire, sibyo? Ntabwo mashaka ko ubura amahoro. Nuko Diane nawe yarambwiye ati none se njye ugize ngo simbi kwifuriza? Zohani yarambwiye ati Diane, ati basi mbwira ko uzankunda ibihe byose. Nuko Diane yarambwiye ati se koko icyo ni ikibazo wagakwiye kumbaza koko Zohani? Tuzi ukuntu nakubonye ngushaka, tuzi ukuntu nakubonye mbona ari amahirwe, tuzi ukuntu byambereye nk'amahirwe kuba nakubona, ni gute se ubwo najya kukubabaza cyangwa njye kugusiga? Ntabwo nakora ikosa na rimwe. Nuko Zohani yaramwenyuye, mu byaramunejeje. Diane arambwira ati Zohani, ati mu bintu uzajya utekereza byose, ati icyo kintu ntukagize ukibazaho cyane, sibyo? Urabizi ko ndagukunda, ahubwo se ko ufite umunaniro uyu munsi, ati waza kuba yakugurira utuntu nkagutekera, sibyo? Nkaza kukwitaho. Zohani arambwira ati ntaribi, izo keya nanjye ndi umwana nk'abandi, nanjye ndazishaka sha, izo keya zawe nanjye ndazisabwa. Nuko Diane arambwira ati okay, ibyo ngibyo si ibyo mbwiriza, wowe iturize gusa, uraza kubona ikintu ndi bugukorere. Zohani arambwira ati ntaribi, ndabyiteze, ndategereje nanjye mfite amatsiko yo kubona ikintu uri bunkorere uyu munsi. Nuko Diane yarambwira ati ahubwo reka njye kuri supermarket njye guhaha. Siko bimeze Zoa, siko bimeze shu. Diane yari kubwira sheri wiwe ngo reka ngo ajye kuri supermarket ngo ajye kumuhahira. Diane yaramubwiye ati uyu munsi ngiye kukwemeza ibiryo utarigera urya mu buzima, uyu munsi uraza kuba wabirya, uraza kumirwa. Zohani yambwiye ati ntaribi, ndategereje. Diane arangije araseka. Tutaza kunseka n'inteka nabi. Ukanya
Diane yaruhukiye muri supermarket yaje guhaha, atangira kugenda yivugisha ati se mpahe inyanya, mpahe intoryi, mpahe dodo, mpahe amashu, mpahe iki. Yaraje atangira kugenda ahitamo ibintu ari buteke. Yashyizemo ibitunguru bya poivro, arya ni poivro ni poiro, menya ari poiro. Abadamu mujya muteka, abakobwa mujye muri comment mumbwire kiriya gitunguru bakita poiro cyangwa ni poivro. Yaragiye atoramo inyanya agenda avangavangamo, yashyizemo amashu avuga ati uyu munsi ndamutekera n'amashu. Yarakomeje agenda apakira ibintu, arimo kugenda shopping. Yageze ahangaha imbere arangije aravuga ati ariko se Zoani ndamuhereza amashu yonyine? Oya, nanone oya, yaba ari urukwavu ku buryo arya amashu gusa. Nuko Diane yavuze ati kuva yarafite umunaniro kare, ubu ngubu birasa naho ari ikibazo cy'ubwonko afite, kandi ubwonko busaba ibintu bijyanye n'inyama. Se mugurira akabenzi, reka njye kumutekera akabenzi. Ariko se nanone ati oya, akabenzi ntago kaba kabikora. Ati ahubwo wamutekera ifi. Ati buri wamutekera ifi buriya ntiyabikora, kandi ifi koko ifi ifasha ubwonko. Amafi afasha ubwonko. Wagenda akamutekera amafi, mbona ntibyaza kuvamo. Ni Diane aracyarimo kwiyumvira gutekereza ikintu ashobora kuba yajya gutekera Zoani. Ashaka kujya gutekera sheri wiwe. Arangije yaravuze ati apu iby'akabenzi reka mbyihorere, reka njye kumutekera amafi. Ati ako kanya yaraje araza. Ageze ahangaha ati anko, ati ndeberamo kiriya gifi kinini cy'igisore ukinshyirire mu ukimpakingire. Ako kanya Diane yaratashye. Avuye ku isoko, avuye guhaha. Yaraje komeza agenda atambuka. Ageze ahangaha hari umudamu yahuye nawe utikoraho. Ngenda abona asa na mama wa Zoani. Mwibuke neza muri episode ya 25 hari umudamu twabonyemo Zoani amubwira ati mama, amuhamagara mama. Zoani yari akiri akana. Uyu mudamu ngenda abona basa. Umudamu yaraje yitegereza inyubako ahangaha. Ni umudamu w'umusirimu. Urabona ari Kamugi, ni tauneri. Ako kanya aho hirya haturutse imbwa, haje imbwa yirukanka iziri kumoka. Diane araza ahita yikanga. Imbwa irakomeza, ntabwo yari ije kurya no mukecuru. Diane yarazi ko igiye kumurya, imbwa ihita yikomereza. Sishobora kuba hari aho yari igiye. Nuko umudamu yahise abwira Diane ati urakoze cyane mwana mutoya. Ati gakobwa kanjye, ati se umeze neza? Diane ati ngiye meze neza. Ati hey, ati byiza cyane, ati nishimiye ukuntu ngugira umutima mwiza wo kuba watabara. Ati biranejeje cyane ukuntu waruje kuntabara, ukuntu ukoresha uko ushoboye ukanga ko hari ikintu cyarenganya umuntu. Ati biranejeje cyane ndabikunze. Diane ati murakoze cyane. Nuko umumeri yaramubwiye ati ete se utuye ahangaha? Diane yaramubwiye ati hoya, ati hano haba boyfriend wanjye. Nuko ambwiye ati hano hatuye boyfriend wanjye. Ati ubungubu ati nayinje kumureba, ati ngiye kuba namutekera. Ati ariko nanjye hari igihe njya mpaba rimwe na rimwe, ati mu gihe boyfriend wanjye hari, kuko nawe ajya haba gake gashoboka. Haba gake gashoboka. Boyfriend we turamuzi, nta wundi ni Zoani. Nuko umukecuru yaramubwiye ati shati nanjye aha hantu rero, ati nigeze kuhaba, ati narahabaga, ati ariko nari maze igihe kinini ntahaba, ati mvuye hanze, ati nari naragiye hanze. Nuko ako kanya mu gihe bakira aho ngaho, umukecuru telefone yarasonnye. Arangije aramubwira ati bunyihanganiyeho gatoya. Umukecuru yise afata telefone yakoze mu bag, ni mu gasakame kiwe, ahita akuramo telefone. Kurikira neza, uyu mukecuru turaza kuba twasobanukirwa ninde ni muntu ki. Yagiye kuri telefone aramubwira ati bayi reka mbanze mbe ngiye kuri telefone turaza guhuza nta ribi. Diane yaramupepe aramubwira ati nta ribi urakoze cyane mukecuru. Nuko umudamu yese yigendera. Diane yarangije atangira kwitegereza za poiro, atangira kuzitegereza. Arangije ati atuzi ko nibagiwe. Yewe we, ati nibagiye ibyo nari mvuye guhaha. Yari yabitaye inyuma mu byibuke, aje gutabara umukecuru ngo imbwa itamurya. Yasubiye yajya gutora ibyo yari yataye. Diane yaragiye, arangije atora amashashi. Yateruye amasashi ahita aragenda. Yahise agenda araza aruhukira hano mu rugo. Arangije yaraje ageze ahangaha araza aravuga ati surprise. Yaje avuga ngo surprise. Zoani yaje kumukingurira. Diane ari ku muryango avuga ngo surprise, bisa naho aje gutungura Zoani. Arangije akivuga surprise, Zoani yarakinguye. Undi akimwitegereza asanga Zoani yadegaje ishati. Diane arangije ahita yikanga n'amasoni menshi cyane.
Ako mu muco w'Abashinwa sinzi ukuntu bimeze, kubona yafunguye mu gatuza byonyine bise biba ikibazo, ahise agenda yirukanka, agize isoni agenda yirukanka ngo mana we, ibi ni ibiki mbonye. Yaruhukiye mu gikoni. Diane yagiye yirukanka aruhukira mu gikoni ati mana yanjye ibi ni ibiki, ni ibiki bimbayeho. Nuko ako kanya Zoan yaraje aramukurikira, arangije amusanga muri kitchen. Diane arahindukira amureba ati Zoan, ati uvuye koga, atuvuye dushe. Zoan yaramubwiye ati yego. Diane ati kuki uvuye vuba vuba. Nuko Zoan yaramubwiye ati usanze aribwo nari nkivayo, ati amazi yari yagiye, ariko tinagerageje kuba nakoresha ayari ahari ndoga. Ati none ugeze ahangaha usanze aribwo nkimara kuva muri dushe none ahangaha, ati se hari ikibazo kirimo. Diane ati wapi, ati nta kibazo. Nuko Zoan yaramubajije ati none se kuki uri ahangaha muri kitchen. Diane ati nyine ngiye kuba nagutekera. Ati ese ntubizi ko ejo wari wananiwe ufite umunaniro mwinshi cyane. Ati natekereje ko ufite ikibazo cy'ubwonko, umunaniro wo mu bwonko, none ndashaka kuba nagutekera ibyo kurya. Ati ndashaka kukwitaho uyu munsi ukamera neza. Nuko Diane yarahindukiye aramubwira ati reka ntangire. Mbere yuko atangira Zoan yaramufasha ahita amuzana anamwegeka ku gikuta, yahise amusoma ku mpanga. Diane yikanzemo ati Zoan, atari ko bite byawe? Ati nyamara Zoan, ati ibi bintu mba mbona ntazi. Nuko Diane yaramubwira ati none se wareka ngateka, hari ikibazo? Ati wambabariye ngateka. Zoan yaramubwira ati urateka ntari ibintu ubundi ntacyo bitwaye. Ati se ubundi urabizi? Diane ati ndabizi. Zoan yaramwitegereje, kumwitegereza Diane agira isoni. Diane amasoni yaramwishe, arangije ati wambabariye ukareka kunnyuzura koko. Ati Zoan, ati wambabariye ko ukareka kunnyuzura, mbabarira basi ubugiye nteke, kuko ubaye uri ahangaha ntago naza guteka, mbabarira ubugiye n'ukuri. Nuko Zoan yaramubwiye ati ntari bisheri, atari ko nta mpamvu yuko wagira ikibazo uri kumwe nanjye. Ese hari ikibazo kirimo, ntuzaba umugore wanjye? Nturi umugore wanjye? Arangije aramubwira ati ntari ndagukunda shunga aho teka. Nuko Diane yarahindukiye, arangije yaraje ahita aterura icyuma ati nutagenda rero, nutagenda ndagukata. Nuko Zoan yaramubwira ati uri gukanga ndese, ngaho ibeshye, ubwo se wabikora, wabibasha? Yaramukabiririje. Diane aramubwira ati kandi nyamara wowe, ati nzagukata turi kugira ngo ni brag. Ati ngaho basi mbabarira ubugiye, ubu gutya aka kanya ngiye gukata ibitunguru sibyo. Nuko Zoan yaramubwira ati ntari bisheri. Diane yarahindukiye, Zoan yaragiye. Diane yarahindukiye araza avuga ati mbega urukundo, ati mana we, ati ubu ngubu noneho ngiye gukora iyo bwabaga, ati pfa ko ngiye gutekera sheri wanjye, ngiye gutekera umugabo wanjye, ubu ngiye gukoresha za tekinike zose. Ako kanya tayari ibyo kurya byari bimaze gutungana. Twaje hano ku meza ariko ndabona ibiryo bihari birasa naho ari amasarade gusa, wagira na amasarade yitekeye. Nuko baraje batangira gusenga ngo bagiye kurya, barabanje barasenga barasoza. Nuko Diane itabwira Zoan ati noneho, ati bon appétit, ati bon appétit mugabo wanjye, reka turye. Zoan yaramwenyeye, marangije aramubwira ati none ko mbona ibi byo kurya ari amasarade gusa yuzuyemo, mbona ari amasarade gusa, ibyo kurya ni ibihe ubundi? Diane ati none se, ati ntago ujya ubirya? Zoan aramubwira ati ndabirya ariko ndi kubona ari amasarade gusa, nicyo kibazo. Diane arangije ati none se ubwo tubigenze dute? Zoan yaramubwira ati ndagira ngo byose ubizane turire rimwe n'ubundi. Nta mpamvu ko twabanza kurya amasarade yonyine ngo tuze gusubira kubindi. Ati bizane tubirire hamwe n'ubundi, hano ntago turi kuri hoteli wawe, ntago turi kuri hoteli, turi mu rugo. Ikindi turaziranye, nta bidanje wana, nta byadanje. Ati sibyo, nta mpamvu yuko twajya kwigira nk'abazungu. Ati dore turi abanyarwanda, turi abirabura, nta mpamvu yuko twakigira nk'abazungu. Wezana ibiryo tubirire hamwe n'ubundi abirabura tubirira hamwe. Nuko Diane yahise agenda azana byose, yazanye amakaroni, yari yamutekeye noodles, bazita noodles, abandi bazita makaroni, abiwacu bazita makaroni, ariko ubundi bazita noodles
kuko amakaroni ni yandi uduce aba ari uduce, za zindi zindi ndende ziba zinanutse mujya mugura zo zitwa spaghetti. Noneho izi ngizi ni noodles. Ni ukuvuga ngo Zohani yaramubwiye ati ibi byo kurya birasa naho biryoshye. Yabwiye Diane ati nanjye natetse, ati nawe uraza kumva ibyo natetseho. Bisa naho Diane yari yateguye iby'amasalade, noneho Zohani nawe ateka ibindi. Nuko Diane yaramubwiye ati ndi tayari kuba twabirya. Ati wehe se uri tayari mugabo wanjye? Zohani yaramwenyuye aravuga ati mbega urukundo, ati ntabwo nari nzi ko urukundo ruryoha bigeze aha ngaha. Nuko Diane yaramwenyuye aramubwira ati sheri, ati reka turye. Ako kanya Diane yahise atangira kurya ku makaroni. Yaramubwira ati reka numve uko aya makaroni watetse ameze. Bisa naho Zohani ari we watetse amakaroni. Ni noodles ariko ndazita makaroni kugira ngo mubimenye, abenshi ndabizi ntago bazi noodles, reka tuyita makaroni. Diane atangiye kuryaho ariye ku makaroni, aravuga ati ibi biryo biraryoshye. Nuko Zohani yatangiye nawe kubiryaho. Zohani yarishimye cyane. Zohani yatangiye kurya. Diane arangije, mu gihe Diane ari kurya, Zohani yaramwitegereje. Arangije Zohani arareba Diane yarariye, nimba yarumvishe arimo umunyu mwinshi, nimba yarumvishe bitaryoshye. Nuko Zohani yaramubwiye ati ariko narumvise ngo Khalifa ngo azi guteka cyane, ngo ni umuhanga mu guteka. Nuko Diane yaramubwiye ati uriya muhungu, ati mbega ubumenyi, ati wagira ngo yize muri Amerika, ati ashobora kuba yarize guteka atarateka ntibagarure. Nuko Zohani yaramubwiye ati koko se, ati ni umuhanga bigeze aho ngaho. Nuko Diane arangije yahise amubwira ati oya. Diane yabitekerejeho yisubiraho, yaribonye ko Zohani yaratangiye gufuha. Nuko Diane ahita atangira gutaka Zohani, ati buriya, ati Khalifa, ati ibiryo atetse, ati birabiha, ati niyo yanashinga restaurant yahita ashya, ati yafunga nko mu minsi 2 ntago yamara n'umunsi umwe ari gucuruza. Ati ibiryo bya Khalifa, ati mbega ibiryo bibiha. Kiye baba we, ati ahubwo umva atakwiye kuba yajya kwiga guteka ahubwo. Zohani yarasetse, umunyabwenge wese yaramurebye arabibona ko amubeshye, kuko yabirebaga ko Diane yari yemeye ibiryo bya Khalifa, yari yamaze kubyemera ko Khalifa arenze, ko Khalifa ashobora kuba yarya no mu marushanwa yo guteka. Arangije abonye Zohani atangiye gufuha yahita bihindura. Nuko Zohani yamubwiye ati none se koko Khalifa ntago azi guteka? Diane ati reka uramutse uriye ku biryo byiwe. Ye baba we, shati wapi, ati ushobora kuba wahita unabigarura, ati ntago wabimira ngo bimanuke, ntago byamirika. Ati buriya, ati Zohani, ati niwe muntu uzi guteka mu isi nabonye, ati mbega ibiryo biryoshye, ati watereka nirira utudukaronisha. Nuko Zohani yagize gutya aramuhereza, ati banza uryeho. Diane ati ati mbega ukuntu karyoshye, ati baba we, ati kararyoshye. Diane ni umutekamutwe, ni umusikama. Yaskaminze sheri wiwe. Sheri we yatetse ibiryo bibishye, ariko abonye ko yaratangiye gufuhira Khalifa, Diane yahise bihindura ibya Khalifa, bihindura nkaho ari byo bibiha. Ati sheri, atakira tumweho no kukaji, atakira, ati ahubwo cheers, shyiraho shaka ubuzima bwacu twirire. Arimo gukwepa umunyu wabanye mwinshi. Umunyu wamubanye mwinshi ari kunywa kaji, baramubeshye ngo ibiryo biraryoshye, yaranyoye. Barakomeje barasangira, bafite urukundo rwinshi cyane. Abandi bana Ada babies bari mu rukundo. Nuko ukanya hari uwamuhamagaye kuri video call, arangije aritaba ni Yola. Arangije aramubwira ati Yola, ati bimeze bite? Tumeze neza. Yola aramubwira ati nari ati reba hano ati reba kuri video urebe ninde turi kumwe. Yaramwitegereje, arangije asanga ni Zohani. Ati Zohani, ati muri kumwe? Ati Zohani bimeze bite? Zohani yaramubwira ati bimeze neza cyane. Nuko Yola yaramubwira ati Diane, ati wagacucu we, ati nakubwiye ngo iki, ati kugeza muri aka kanya ati musige mubana na Zohani mu nzimwe. Ati mbega, ati ye baba we, ati nuko usigaye urakarara. Ati Diane usigaye uragasira yibigeza aho ngaho, ni gute Zohani mubana mu nzimwe? Aka kanya Diane, ati mbega Diane, ati ubwo ntago wihuse cyane, ntago uzicuza. Ati umuntu ni muranamarana n'amezi 2 none mutangiye kubana mu nzu, ati ubu ntihahiye, ntago mwahatwitse ntihamaze gushya. Diane ati wapi, ati wapi. Zohani
nuko Diane yaramweretse neza, aramubwira ati reba, ati wapi wana, ati twaje gusangira ibya saa sita gusa wana, ati twaje kwisangira ibya saa sita gusa, ati ntago tubana, ati nturi kubibona ko ari no kurya. Nuko arangije Diane yise abwira Zohana ati Zohana, ati wamvuganiye koko, ati wamubusobanurire neza ko tutabana. Zohana yambwiye ati yego, ati nyine turi gusangira ibyo kurya, ati ntago tubana, ati usibye ko twararanye nyine iri joro rimwe tu, iri joro niryo yaharaye. Diane ati uwo mushenzi we ni gutumvamo. Diane Zohana yamuvuyemo, yari gushaka ngo Zohana amuvuganire, amufashe kubeshya ko atigeze aharara, none Zohana yise amuvamo, arabivuga ko yaharaye. Nuko Yola yaramubwiye ati wa mushenzi, ati wowe urifata ukambeshya, ati none Zohana arabimbwiye. Nuko Diane yaramubwiye ati Yola, ati wapi wana, ati Zohana arambeshyeye bana, arambeshyeye ntago naharaye, ati naje no munsi saa sita, ati kandi Zohana, ati we nzakumena, tuzambona. Nuko yahise amubaza ati none se we na Pazo bigeze hehe, ati bimeze bite ko mumaze iminsi mbona atavuga. Nuko Yola yatangiye kumubwira ati shati Yola, ati Pazo se shaho, ati Pazo nta kigenda kiwe wana, ati mane, ati nyina aruhuka umunsi umwe mu cyumweru, ati ariko n'uwo munsi yawuruhutse atantesha umutwe nuwo kunsaza gusa. Shati mane, ati nukuvuga ati ngiye mba mbona ntazi tu, mba mbona ntazi byiwe kabisa, mba mbona ari inzanga yibereye aho, ati ni inzanga. Diane ati ati koko se, ati nuko nguko bimeze. Ati none se kuki Pazo yitwara gutyo, kubera iki Pazo yitwara muri ubwo buryo. Nuko Yola yaramubwiye ati shati nanjye sinzi pe, ati nukuri Pazo sinzi ibintu byiwe sinzi. Nuko Diane yaramubwiye ati ako Pazo aragukunda. Yola ati ankunda, ati rekana n'uyu mushenzi wana, tubuse, ati ngiye mba nibaza, ati mane, ati ngiye mba nibaza gukunda umuntu, ati na n'ubwo hari igihe mvuga ati nshobora kuba narana nahubutse tu, kuzi gukundana n'umuntu warangiza ukabona nta nubwo akwitayeho, nta nubwo atahubwo kugira ngo akwiteho akagusaza. Nukuri Pazo ngiye mba mbona ari inzanga. Mu gihe akiraho ngaho Pazo yaturutse ku ruhande ngo ninde nzanga, ngo uvuze ngo Pazo ndi inzanga, ngo ngo ninde muri kuganira kubera icyo nyisi inzanga. Nuko Pazo yaraje aricara, ageze aha ngaha asanga ni Diane, ati ati Diane, ati bimeze bite shu, ati ni neza cyane, ati twaraburanye, ati mwana, ati tumaze ukwezi twibereye hanze, ati ibintu ariko bimeze neza biri kugenda. Nuko Pazo yabwiye Diane, ati Diane, ati gusa ariko ati mwana, tuzi ko mperuka kukurota, ati ndo turi ko nkubita, ati wankubise nanone, ati nka kwa kundi usanzwe urindwanye. Diane ngo nguvuze ngo iki, ati ngiye ngukubita, ati ukandota, ati subwo ndota gute, ati wari uzi n'ibindi, ati ahubwo bayi reka mbe mbacitse tuzasubire. Nuko Diane yamubwiye ati umva ndabakupye bayi, ndumva utangiye kumbwira ibintu bitajyanye. Nuko Yola yahise amubwira ati bayi Diane, bayi. Diane yarabakupye. Diane arangije ati ariko Pazo yagiye akura, ati ni gute yifata akavugira imbere ya sheri wiwe ngo yarandose, andota gute? Nuko ako kanya Yola na Pazo batangiye kuba baganira. Yola yabajije Pazo ati se koko Pazo, ati Diane waramurose koko? Pazo yaramubwiye ati yego naramurose, ati ariko ati narose nyine yankubise, ati nimba ari uko maze iminsi naravunitse sinzi, ati birashoboka ko ari uko navunitse, ati naramurose ndota ari kunkubita pe, ati yankubise. Yola byaramubabashe, yarababaye. Yaramwitegereje. Pazo arangije ati se wabaye iki? Yola arangije ati nta soni ko kukifata ngo urota Diane, ubuse ngiye kutarambwira ko wandose. Gute wifata ukarota Diane afite sheri wiwe ubizi ko ari ngiye dukundana? Nuko Yola yaramubwiye, nuko Pazo yaramubwiye ati ati nuko bimeze se? Ati mbabarire ndabyumva wafushye. Ati wafushye, ati Yola, ati rero nakubeshya, ati nawe narakurose, ati kandi ntago nakurose inshuro imwe, ati nakurose inshuro nyinshi, ati nejo bundi narakurose, ati ndota uri muri classe wenyine nta bandi banyeshuri barimo, ati ndetse tukiniga secondaire naho nari narakurose, ati igihe nigeze nkurota, ati ndota wabaye agakende. Ati narose umunsi umwe, ati ndota wabaye agakende, urumva uri kugenda usimbuka mu biti wurira, ufatisha igiti umurizo, ugenda ngo urye iminyenga mu giti. Yola yaramurebye. Pazo ni ikigoryi. Yola yahise ahaguruka n'umujinya, ati wa mushenzi we, terekana na nigendere. Nuko Pazo yarabaje ati se ugiye he? Yola yaramubwiye ati ngiye kurya inkoko, ati ngiye kurya inkoko. Nuko arangije yaramubwiye ati ngo ugiye kurya inkoko, ati reka nta by'inkoko, ati garuka hano none ahangaha, icara ahangaha none ahangaha, ati reka nta by'inkoko.
ntabwo mbishaka, ndabizi ati maze iminsi mbibona, ati kari agahungu ka Mucoma, ka Mucoma ndabizi kamaze iminsi kari kugutereta. Ubwo rero ibintu byo kumbwira ngo ugiye kurya inkoko ndabizi mumaze iminsi mufitanye kururu we na Mucoma wo kuri iriya hoteli. Ati iriya nkoko ntabwo nabyemera, icara hano ndabizi muri guteretana, ari gushaka kugutereta uburyo ndi kumubona, uriya mutipe uburyo ari kwitwara arashaka kukunjyana, reka ntabwo nabyemera. Oya, nta nkoko wajya kurya aho kugira ngo ujyeyo rero, ati ahubwo najya kuyigura nkayizana tukayirira hano, sibyo? Ati wicara ahangaha reka njye kuyigura, sibyo? Nimba ushaka inkoko reka ngende yizana mu masegonda 2 ndabanyizanye, ariko sinshaka kuhura n'uriya Mucoma. Reka ati ngende mugutegeza, ubwo se naba ndi muzima? Reka ngo utange bakujyane bakunjyane ndeba, ati icara aho ngaho ntuhave ntiwibeshye ngo ukore ikosa ngo uhave. Inkoko ndaje nyikuzanire kwa Mucoma nimba ari inkoko ushaka. Nuko Pazo yaragiye, Yola asigara ahangaha yahise aseka aravuga ati burya aramfuhira bigeze ahangaha. Ati ntabwo nahinzi ko ashobora kuba yamfuhira. Ati Pazo nahinzi ko atankunda. Arangije Yola yatangiye kubwira agapupa afite ahangaha ati huwa, ati burya nanjye ndakunzwe shati, nanjye ndi mu rukundo, wabyumvishe sheri wanjye? Ati shu wabyumvishe ko nanjye ndi mu rukundo? Ati nanjye umusheri wanjye arankunda, ati wa muhungu nagiriye crash arankunda. Ati vuse wowe uzaba uwande? Ati we ko nta musheri ufite, ariko nta ribi turi kumwe. Nuko twavuye ngo tugaruka hano kwa Diane na Zoani. Nuko Diane yabaje Zoani ati ko se Zoani kubera iki wifashe ukamvamo? Urifashe ubwira Yola ngo turabana? Ngo twanararanye? Tubwo se ubwo abitekereje nabi ubwo wabifata ute? Nuko Zoani yambwiye ati ngiye ariko nta kibazo ngiye mfite, nahise ntidukundana turakundana. Nuko Diane yambwiye ati ariko Zoani kumaze iminsi warahindutse, ati uko wakutse muri iyi minsi byagenze bite? Nuko Zoani yaraje aramwegera aramubwira ati wari wambona? Ati ngo narakutse. Ati ntabwo urabibona, ati reka nze none nje nabikwereka ko nakutse. Ati ngiye kujya nabikwereka ko nakujeho. Ati turiya wabonye, ati iriya ni imirabyo, ati nkuba ntago ziraza. Ati nkuba ntago ziraza, aba witeguye inkuba, ati iriya ni imirabyo, ibyo umaze kubona ni imirabyo. Diane bamubitsemo ubwoba. Nuko ako kanya Zoani yaramufashe aza kumusoma. Diane ako kanya yahise asinzira avuga ati ntaho nagucikira n'ubundi ndi uwawe. Nuko Zoani yaraje arangije ati akura agacucu, ubu nyine ngo waruzi ngo ngiye kugusoma. Ubuze utekereza ko ari byo bintu biba binshishikaje cyane? Ati byoka aho ngaho, dore ukuntu kari kiyemeye none byari birangiye kanabyemeye. Ati nahinzi ko utari bunabyemereye none uhise ubyemera. Diane ati wamushenze, ati ntukajye unkinisha. Zoani ati oya, ati ntabwo nagukinishaga ariko. Nuko Zoani yaramubwiye ati Diane, ati ya diary yawe, ati hari diary mfite nifuza kuba nazaguhereza. Ati ariko se urashaka ko nyiguhereza mbere yuko tubana? Diane yaramubwiye ati nta kibazo, ati ndashaka kuba nayirebamo. Zoani yamuhereje diary, hari diary yamukoreye, ni diary yiwe yakoze. Arangije Diane yatangiye kwitegerezamo, agenda asoma, yapfundiye yibuye page z'impapuro agenda yitegerezamo. Nuko barakomeje barareba. Zoani yaramubwiye ati diary, ati nifuzaga kuba nazayiguhereza, ati tumaze kuba twakora graduation dusoje kaminuza. Atariko kugeza muri aka kanya nta ribi, wayirebamo nta kibazo. Ati mbonye ntakomeza gutegereza ngo uzayirebemo icyo gihe, ati nifuje kuba nayikwereka mbere yuko biba. Nuko Diane yamaze kwitegerezamo, arangije yabajije Zoani ati se Zoani, ati ya indi yanjye ntabwo urayibona? Zoani yambwiye ati oya ntabwo nayibonye, ati kandi Bashabe nasanze ntayafite, kandi ndabizi neza ko ntayafite, si uyifite ndabizi. Nuko Diane yambwiye ati none se ubwo yaba ari nde waba uyifite? Ati diary yanjye ninde waba yarayijyanye? Ati none se ko izampapuro bari barazipostinze barazimanitse kuri cya cyapa bamanika amatangazo y'ikigo, ati ikindi cyasigaye kiri hehe? Kunzi ko diary yanjye yari nini ko impapuro zose batazishyizeho. Nuko Zoani yambwiye ati ibyo ngibyo bibitindaho nta ribi, ngiye tuzakora indi diary. Arangije yambwiye ati Diane ndagusaba ikintu kimwe, mbabarira umbwize ukuri. Ati se ntabwo uzigera unsiga? Ati ndifuza ko nitumara gukora graduation dusoje kwiga hano hantu tuzahava tukimuka tukashaka handi hantu tujya kuba. Ndifuza kuzaba ndi kumwe nawe ibihe byose, ndifuza ko wazahora impande yanjye, ndifuza kuzabana nawe ubuziraherezo. Ati se wansezeranya ko uzagumana nanjye ibihe byose? Nsezeranya Diane, ndifuza ko umpa iryo sezerano kugeza muri aka kanya, ndashaka promise yawe. Nuko Diane irambwiye ati ako Zoani ko ndi kubona uri kwitwara bidasanzwe uyu munsi, byagenze bite? Wabaye iki wa muhungu? Urashaka iki? Ko numva utangiye kuzana imitoma myinshi cyane.
Zohani yaramubwiye ati Diane mbwiza ukuri, ndashaka ko umbwiza ukuri kandi ntabyo gushidikanya, ntabyo kunyura ku ruhande. Ese uzagumana nanjye ibihe byose? Ntabwo uzigera unsiga? Uzabana nanjye ubuziraherezo? Nsezeranya none aha ngaha, nkeneye ko umpereza isezerano muri aka kanya Diane. Ndifuza kumenya niba uzaba uri kumwe nanjye mu bihe byose, aho nzaba nananiwe, aho nzaba ntameze neza, mu byiza n'ibibi, ndifuza kumenya ko uzaba uri kumwe nanjye. Nuko Diane yaramubwiye ati kubera iki se naba ntari kumwe nawe? Ko ngukunda. Ati yego ndabikwemereye, ndagusezeranyije, I promise nzagumana nawe ibihe byose. Ati nta na rimwe nzigera ngusiga, niwe muntu nkunda mu buzima bwanjye bwose, nta wundi muntu nigeze nkunda kuva nabaho. Kubera iki se wumva nagusiga? Niyo mpamvu yatuma ngusiga. Impamvu yatuma ngusiga iragatsindwe ntikabeho. Kuba twatandukana ntibikabeho, tuzigumanire, nzaguhorane. Nuko Zohani yaramubwiye ati ndagushimiye cyane Diane, ndagushimiye cyane, ndanezerewe kubw'ayo magambo mbwiye. Abana bafite imitoma myinshi cyane, nuko yaraje aza kumusoma, aje kumushimira ko amwemereye. Mwabonye uburyo abandi bana bashimirana? Iyo umwemereye ko muzakundana, nuko nguko umushimira. Kiba abana binanga babigize nabi wajya kugafata hati wapi? Nuko bakira aho ngaho batarasomana, hari uwakomanze ku rugi. Diane arangije ati koko kirogoya ntizijya zibura. Ati nk'uwo ninde koko? Nuko yabwiye Zohani ati Zohani reka mba nzijye gukingura njye kureba umuntu ukomanze ari nde. Umuntu turogoye, ndashaka kumenya ninde muntu wivanga mu byiza. Nuko Diane yarahagurutse aragenda. Zohani yasigaye amwenyuramo. Zohani amaze iminsi yishimye. Nuko Diane yagiye gukingura. Zohani yasigaye aha ngaha wenyine. Ako kanya Zohani nawe yarahagurutse arangije araza. Yaraje ku rugi ati ninde? Undi yaramusubije ati kingura, n'umushyitsi n'umugenzi. Nuko Diane agikingura yakubiswe n'inkuba. Aravuga ati ati anti, ati bimeze bite? Ati se wamenye gute ko mba aha ngaha? Ati ninjye uje kureba, ninjye uri gushaka, ni gute wamenye ko mba aha ngaha? Mukecuru yaramubwiye ati nanjye ntuye aha ngaha. Diane ati ngo tuye aha ngaha? Gute se utuye aha ngaha ntakuzi? Ati oya, ati we twahuye uyu munsi none ngo tuye aha ngaha, ni gute uhatuye? Diane byaramutunguye, byaramucanze. Mu gihe Diane akiri aho ngaho, ako kanya Zohani yaraje ati mama, atumeze neza mama? Diane byaramucanze, byaramutunguye, ntabwo yarazi mama wa Zohani. Arangije yarahindukira mureba. Zohani yaramubwiye ati mama, kubera icyo ugarutse byihuse? Ati niki gitumye ugaruka? Umukecuru yaramwitegereje ntiyagira ikintu avuga. Arangije yaramubwiye ati muze tugende twicare tuganire. Baraje baza kwicara ngaha muri salo. Ni salo itatse neza, harimo imitako myinshi cyane, ni mu bakire, ni mu nzu y'abaherwe. Baraje baricara uwa batatu batangira kuganira. Umukecuru yatangiye kuba yabaza Diane ati ni wewe Diane? Ni wewe bavuze witwa Diane? Diane yaramwemereye ati yego ni njyewe. Ati nuko umukecuru yabwiye Zohani ati Zohani, ati waba ugiye hanze ukaba utegereje ko hari akantu nshaka kuba nakibwirira Diane turi uwa babiri twenyine? Zohani yaramuhakaniye ati reka. Umukecuru aravuga ati ndashaka kuba naganira na Diane njyenyine, twembi gusa. Ati Zohani urasabwa kuba wajya hanze ukaba untegereje. Ati siko bimeze? Umukecuru ari gusaba Zohani ko yasohoka hanze ngo abagiye kumutegereza. Nuko Zohani yaramubwiye ati mama ntabwo byashoboka, ati njye na Diane dusigaye turi umwe, nta kintu cyo kuduhisha. Nuko umukecuru yaramubwiye ati Zohani kuva ryari mvuga ukansubiza? Ati watangiye ryari kuba wansubiza ndimo kuvuga? Ni ryari watangiye kuba wahangana nanjye mu gihe ndimo kuvuga? Ndavuze ngo sohoka hanze nganire na Diane. Nuko Diane yahise abwira Zohani ati Zohani, ati ihangane, ati wumvire mukecuru. Nuko umukecuru yahise avuga ati nubundi ntacyo ngiye guhisha. Ati ntacyo ndi bujye guhisha, reka noneho nanabivugire rimwe, reka mene umuceri. Ako kanya umukecuru yahise abwira Diane ati Diane, ndashaka ko guhera muri aka kanya muhite mukora break up wowe na Zohani. Ndashaka ko mutandukana, ntabwo nifuza ko mukomeza kuba mwakundana, ntabwo mbishyigikiye habe na gato. Urukundo rwanyu sindushyigikiye, wowe na Zohani ntabwo mugomba gukundana.
urabyumva neza? Urimo kunyumva? Diane isoni zaramwishe, byaramucanze. Umukecuru ati mugomba kuba mwatandukana guhera muri aka kanya. Zohani, uri kubyumva neza? Nuko Zohani yaramubwiye ati ntabwo byashoboka. Ati Diane niwe muntu nkunda mu buzima bwanjye bwose. Ati ntabwo byashoboka kuba wantandukanya nawe. Ati ntabwo bishoboka mama. Ati uri mama wanjye, ndakubaha ndanagukunda, ariko nanjye ugomba kubaha amarangamutima yanjye, nkunda Diane. Nuko Diane yahise abaza umukecuru ati none se mere, ati wambabarira ukambwira ese urampora iki, kubera icyo ushaka ko ntandukana na Zohani, ko none hari bwo tukimenyana, ko twahuye uyu munsi ntabwo unzi, kubera icyo ushaka ko nahita ntandukana na Zohani kandi udasanzwe unzi, nta mico mibi yanjye uzi, ntabwo uzi ngo nteye neza cyangwa nteye nabi, kubera iki uhisemo kuba wandeka? Umukecuru yaramubwiye ati nta bindi byo kuburana, nta bindi byo kuburana. Diane yaramubwiye ati none se mbabarira basi umbwire ikintu nyine uri kumpora, ndazira iki muri make, mu by'ukuri ndazira iki, nicyo uri kumpora? Diane yaramubwiye ati nzakoresha uko nshoboye, ndabizi ko hari ibintu byinshi ntashoboye abandi bandusha, nzakoresha uko nshoboye mbigereho. Umukecuru yaramubwiye ati ibyo ngibyo ntabwo ari byo ngiye nitayeho, wakora akajana, wagira uti wamanura isi, wafata isi ukayizamura igasimburana n'ijuru aho riteretse, shati nta kintu wahindura. Nuko Zohani yaramubwiye ati ibyo ngibyo ntabwo byashoboka mere. Nuko Diane yaramubwiye ati none se ubundi nyine ni icyo umpora, mbabarira umbwize ukuri, ndazira iki muri make, ndazira iki? Ati se nuko ntari umukobwa mwiza, nuko ntari umuhanga mu ishuri, nukubera iki? Umukecuru yaramubwiye ati wikiri gutinda muri byinshi, ati umukobwa nifuza ko azabana n'umwana wanjye nta wundi ni Bashabe, ati namumwemereye kuva kera hose. Nuko Diane yaramubwiye ati nyamara mere, ushaka wanyemerera, unyemereye nakora iyo bwabaga, nanjye nakora ibishoboka byose kugeza ubwo ubona ko umwana wawe mukwiriye, ubona ko nkwiriye kuba nakundana na Zohani tukaba twanabana. Ati nzakora ibyo muzansaba byose, ati challenge yose mwampereza, ikizami cyose mwampereza nzagikora, kandi nzakoresha uko nshoboye mbigereho byose. Umukecuru yaramubwiye ati yewe wikirirwa ucurangira abahetsi, ati uri gucurangira abahetsi? Ati ibyo ngibyo ati ntabwo nabyumva habe na gato, ntabwo nshobora kuba nakumva habe na gato. Ati umuntu nkeneye kumva muri aka kanya ni Bashabe wenyine. Ati Zohani namugeneye Bashabe kuva akiri umwana, ati twabyemeranyije n'iwabo, naramumwemereye, naramumuhariye, no kuvuga ngo umwana wanjye agomba kuzabana na Bashabe, Bashabe ni ugomba kuba umukazana wanjye, wowe ntabwo nkwemera. Nuko Zohani yarahagurutse abwira umukecuru ati waruzi n'ibindi, ibyo byigumanire aho kugira ngo ntandukane na Diane wanjye. Ati nushaka uzanyange, uzanyiyambure basi mve mu bana bawe, nta kibazo, nzagenda mbu umwe, ariko Diane aho kugira ngo dutandukane. Ako kanya se afata Diane amubwira ati Diane twigendere, mama ndumva ntazi ibintu arimo, mama ushaka kumpatira kujya gukundana n'undi muntu ntabwo ngiye mbishaka. Umumere bamusize wenyine, umukecuru yasigaye yicaye wenyine, bamusize aho ngaho muri saro. Zohani yafashe Diane aramujyana. Umukecuru yasigaye wenyine arimo kwitekerezaho. Diane na Zohani barisohokeye bamusiga mu nzu yewe wenyine, ntabwo bakeneye kuba batandukana. Zohani yisize insenda ngo kugira ngo umukecuru ntandukanye nawe, ahubwo nge ndava mu bana biwe, ndagenda njye kwibera uwomwe, ndagenda mbikinege, ndabikinege aho kugira ngo ngire umubyeyi udashaka gukunda umusheri wanjye. Nuko bageze aha ngaha Diane afata Zohani ati Zohani, ati mbabarira basi byibura unyumve, ati uriya ni mama wawe. Nuko Zohani yaramubwiye ati yego ndabyemera ko ari mama wanjye, ariko ntabwo yantandukanya n'uwo nkunda. Ati Diane niwe buzima bwanjye, ati niwe rurabyo nkunda, niwe rurabyo rumpumurira, ati se natandukana nawe nkabana nande? Nuko Diane yamubaje ati se Zohani koko nduwa agaciro bigeze aho ngaho kuri wowe? Ati se koko nuko nguko umfata nako gaciro umpereza? Nuko Zohani yambwiye ati yego ufite agaciro kenshi cyane mu buzima bwanjye, ubaye utari mu buzima bwanjye ntabwo nabaho, nta buzima bwanjyohera mbaye ntagufite. Diane ndagukunda cyane, urabizi nta muntu ushobora kuba nakemerera ko ntandukanya nawe, niyo barasa, niyo bateka ibuye rigashya, ahubwo aho kugira ngo ntandukane nawe bashaka bakanyica, nakemera ngapfa aho kugira ngo bantandukanye nawe. Ubuzima bwanjye nta kintu cyaba gisigaye mubaye utarimo, ndagukunda cyane Diane. Nuko Diane arangije yaramubwiye ati Zohani, nimba rero unkunda bingana gutyo rero, ubwo rero kugeza muri aka kanya nta bwoba nkwiye kongera kugira, nta mpungenge nkwiye kongera kugira, kubera ko uri uwanjye. Ati ahubwo kuva twamaze kubimenya ko nta muntu wadutandukanya, igisigaye ni ikihe? Dukeneye umugisha w'ababyeyi. Ati Zohani, ati urukundo rwacu kugira ngo rube rwamera neza tuzakenera imigisha y'ababyeyi, bombi bagomba kuba baduhereza umugisha. Ati noneho rero ndagusabye basi uriya ni mama wawe,
uko byagenda kose isano ntago warica, ntago waca isano mu buzima bwawe. Nubwo mwaba hari ibintu mutari kumvikanaho neza, isano ntago warikuraho ko ari mama wawe, azahora ari mama wawe ubuzima bwose, ibihe byose. Wowe ikintu kimwe nagusaba, genda uganirize mama wawe, urebe ukuntu mwabihuza, sibyo? Murebe ukuntu mwaganira, n'umubyeyi nawe yakumva, yabyumva, sibyo? Naho ubundi impungenge nari mfite zashize, nta muntu wadutandukanya, ahubwo igisigaye tugiye kurwana intambara yo kuba twamukonvenka. Nuko Diane yaramuhobeye. Zoani yahise agaruka aje kuganiriza mukecuru. Nuko yaraje arakomanga, yakomanze ku rugi, yasanze mukecuru ari kuri telefone. Mukecuru aramubwira ati yaramubwira ati kanze gato ndaje. Yaraje aza kumukingurira, ari kuvugana n'umuntu kuri telefone, ari uwo bari kuganira na papa wa Bashabe. Yaraje aza gukingurira Zoani, yarakinguye. Zoani arangije aramubwira ati mama, ati umbabarire. Nuko mama yahise amubwira ati buretse gatoya ndacyari kuri telefone, ndaje tuvugane. Mukecuru yarahindukiye, arabanza aramwibeta, ajya kuvuganira nawe mu kandi kumba kari hirya. Nuko Zoani yarinjiye. Mukecuru yaribese, yaragiye yitsimbamo ahantu ajya kuvuganira n'undi kuri telefone, bari kuvugana na papa wa Bashabe. Zoani yaraje. Mukecuru ati erega n'umwana wanjye, ati n'umwana wanjye nta buryo ntashobora kuba namukontorora, ntabwo agomba kunanira. Ati Zoani n'umwana wanjye ntabwo yananira, naramwibyariye. Zoani ari kubyumva, ati amasezerano twagiranye kuva igihe twabaniye, ati imiryango yacu yombi, ati imiryango yacu yabanye neza, ati ntabwo twakica isezerano ryacu twagiranye kugeza muri aka kanya. Ati Zoani niwe pfundo rigomba kuba ryakomeza isezerano ryacu twagiranye. Amasezerano twagiranye tugomba kuba twayakomeza. Ati ntabwo nakemera Zoani ayica. Ati n'umwana wanjye agomba kunyumva uko byagenda kose. Ati urabona, ati Bashabe niwe mwana bakwiranye, niwe mwana bagomba kuba babana. Ati Bashabe ndamwemera cyane uriya mwana, ati n'umwana ushobora kuba yamufasha mu buzima ndetse akaba yamufasha no mu kazi. Ati n'umwana wakuriye mu mafaranga, n'umwana uzi kumanaginga buri kintu cyose. Ati ntugire impungenge, Zoani ndazi kuba namukontorora, nta kibazo na kimwe kiri buze kuba cyabaho. Nuko papa wa Bashabe yaramubwiye ati ariko ati ntabwo wagakwiye kuba wagendera kuri ibyo ngibyo, kubera ko ati Zoani afite undi muntu akunda. Umukecuru ati wakunda ntabwo ngiye mwitayeho, ibyo ngibyo ntabwo nshaka no kubyumva, ati wowe nkeneye ni Bashabe. Umusaza yaramubwiye ati ariko na mama wa Bashabe yagerageje kuba yabirwanya kuva igihe cyose yabonaga bari kumwe na Zoani, yagendaga birwanya, ati ntabwo yigeze yemera ko bakundana. Umukecuru yaramubwiye ati ubwo nyine hari utubazo twagiye tubaho, atari ko ubundi kubera iki mutampamagaye mbere hose ngo mbe nabikurikirana. Ati Zoani n'umwana wanjye ntabwo byagakwiye kuba byarageze kuri iyi ntera, yaratangiye kuba yajya gukundana n'undi muntu kugeza kuri uru rwego. Ati ngomba kuba nabikurikirana ubwo nagarutse, ati ntabwo agomba kuncika, ati agomba kuba yava muri urwo rukundo arimo. Umuntu agomba gukundana nawe ni Bashabe kandi agomba kubyumva, n'umwana wanjye ndamutegeka agomba kuba yabyumva uko byagenda kose. Zoani yarabyumvishe, agahinda karamwica, umujinya uramwica, yarababaye bya danje. Mama wiwe ari kuvuga ngo ajye kuba yamushyingira Bashabe ku ngufu, ngo agomba kuba yamutandukanya na Diane, kandi ngo aziko Zoani agomba kuba yamwumva. Nuko mukecuru yaramubwiye ati reka nkwereke, reka mbanze mbikurikirane, reka mbanze ganire na Zoani, ati turazi kuba twasubira, ati reka mbanze Zoani mbanze mbimushyiremo, mbanze mukonvenke, ariko uko byagenda kose yabyumva yabyanga arabyemera ku kibi n'icyiza, kuko n'umwana wanjye agomba kuba yabikurikiza, agomba kuba yakumva ibyo nkeneye kuba yakora, agomba kuba yabyubaha, aranyubaha, n'umwana wanjye agomba kunyubaha. Umukecuru afite confidence ngo arashaka kuba yatandukanya Zoani na Diane. Diane yamwanze, ngo ntago ashaka ko Diane amubera umukazana, ngo nta buzukuru akeneye kubyara kwa Diane, akeneye abuzukuru kuri Bashabe. Ati Bashabe niwe mukazana wiwe, niwe agomba kuba yahereza Diane na Zoani plutôt. Umukecuru yabwiye papa wa Bashabe ati ntugire ikibazo rwose, ndazi kuba nabikurikirana, kandi umwana wawe umubwire aguma atuje, Bashabe abatuje, aberetse gukomeza guta umutwe, nagira ikibazo, kandi mu nyihanganire rwose, mbasabye imbabazi kubw'ibyabaye. Umwana wanjye ni umunyamabara, ni umunyamafuti, yakoze amakosa, ariko mbasabye imbabazi, ndazi kuba amakosa yiwe yose nayakosora, arazi kuba yakisubiraho, kandi arazi kuba yaba umwana mwiza, arazi kunyumvira nka mama wiwe. Umukecuru yaramubwiye ati urakoze cyane, reka tuze kuba twasubira, ati ibintu byose ndabishyira ku murongo. Umukecuru yaraje arakingura. Umukecuru mu gukingura ati Zoani, ati uri hehe, ati ngwino tuganire. Kugira hanga umukecuru akubitwa n'inkuba, yarebye inzu yose asanga inzu iri kumuhamagara, yasanze inzu ihamagara, yasanze nta muntu uhari.
Zoani yahise akarenga akimara kumva ko mukecuru ariyo gahunda afite, yasanze nta rundi rukundo ruhari. Zoani yahise amusiga aho ngaho ahita yigendera. Twagarutse aha ngaha hari abari bavuye classe, ni Diane, Divine na Cadette bari kugenda baganira baciringa gake gake. Ni Diane ari muri genge yiwe. Nuko bakirimo kuganira, Cadette yarababwiye ati hari amakuru mbonye muri groupe y'ikigo, ati wa mwarimu watwigishaga ati yagiye kuba yasimburwa n'umwarimu w'umudamu, ati uwo mwarimu avuye muri Amerika, ati ni umwarimu ngo utwika ngo ararenze. Nuko bahise bikangamo baravuga ati ati uyu mwarimu ashobora kuba akaze, ati bazi ko wa mwarimu yarateye ubwoba, none uyu nguyu batuzaniye ngo ararenze. Wa mwarimu twamutinyaga none ngo bazanye ngo ararenze, ngo aratwika, ngo kandi ni n'umudamu. Nuko Divine ahise ababwira ati ngo mwana, ati isomo agiye kutwigisha ngo byonyine naryo ubwaryo rirakomeye, none nawe arakomeye aragoranye, ati gusa urumvira isomo tuzaritsinda. Ati ahubwo none ibintu bigiye kuba byatubere ikibazo, bya bindi twayaga twigira ngo twasohotse, none tuzongere turebe, nzongera ndebe ko hari umuntu wongera gusohoka. Nuko Cadette yarababwiye ati umva, ati ahubwo rero amasaha ndabona yageze kuri timetable isaha bavuze agomba kuba ari muri class ari gukora ari kwipresenta, ati amasaha ndabona agiye kugera, reka tunyaruke dufate umwanya w'imbere kugira ngo tumwitegereze neza. Nuko barirukanka, mu gihe bageze ahangaha imbere bataragenda bahise bahura na Zoani barahagarara. Zoani yarabitegereje, barangije baramubwira ati Cadette na Divine bahise babwira Diane ati Diane reka tube tugiye muri class, tube tugiye gufata umwanya, ati muraza mudusanga nta ari reka tube tunyarutse. Nuko barambwiye ati nta kibazo, bahise bigendera, bahise basigira umwanya ngo baganire, na abantu bakuru bahita bibwiriza. Nuko Diane yese areba Zoani amubwira ati none se Zoani ko wari wamaze kugera kuri class, kubera icyo utambutse class ugasohoka, kuki utinjiye muri class kandi amasaha yageze? Nuko Zoani yambwiye ati uyu munsi ndumva ntashaka kwiga, ndashaka ko dusiba. Ati se Dia wareka tukajya hanze tukigira kwiteretanira? Ndashaka tujye guteretana, ati ndashaka dusohokane. Diane ngo dusohokane mu masaha ya class? Ati umunyeshuri w'umunyabwenge mu kigo ni gute none hatangiye gutoroka ishuri, ni gute yasibye ishuri? Nuko Zoani yambwiye ati erega n'umunyeshuri w'umunyabwenge nawe hari amategeko amwe namwe abagomba kuba yakica rimwe na rimwe. Ati erega nawe ni umuntu. Ati ikindi cy'ingenzi nuko isomo turi bwigwe uyu munsi, ati igitabo ngiki, ati amasomo yose arimo hano, shaka twagenda tukirwa twisobanurira, nkirwa ngusobanurira, ati tugende dushaka hano twigira. Diane ati oya, ati ntago nabikwemerera pe, ati ubwo se mama wawe aramutse amenye ko watangiye gusiba ishuri twajyanye, ubwo ntago yazabindenganyiriza. Ati reba ukuntu ejo bundi yarampitanye ndikuzira ko nagutwaye bashabe, ati baze none amenye ko natangiye kugusibisha ishuri, ubwo byagenda bite? Nuko yaramubwiye ati Zoani ati we ntago nakwemerera, singushyigikiye tugende muri class, ibyo bintu utangiye kuzana by'uburara hano ntago nabyemera, ntago nagushyigikira, tugende tujye kwiga. Nuko yamufasha akaboko aramukurura amubwiye ati uyu munsi uraryiga, ibintu bitangiye kwizanisha ntago ngiye nabyemera. Umunyabwenge muri class ni gute atangira gusiba class, gute utangiye gutoroka class? Nuko Diane yaramuzanye. Nuko abanyeshuri bakira aho ngaho batangira kuvuga ati ariko se uyu mwarimu ko ataza atageze. Bitegereje neza babonye Dini yaraje. Diane yitegereje neza abona ni mama wa Zoani nyagasani. Mama wa Zoani sinzi niba ari we mwarimu bagiye kuba babazanira mushyashya. Zoani yarahindukiye ahita areba kuri Diane yikanzemo. Nuko Diane yahise abaza Zoani ati se Zoani, ati wari ubizi ko ari we mwarimu tugiye kuba twagira uyu munsi? Zoani yaramwemereye ati niyo mpamvu wari utorotse ishuri. Nuko ku ruhande Cadette na Divine batangiye kuba bavuga ati mbega umwarimu mwiza, ati ntago yikoraho, aratwika, ati yambara neza, arakeye, ati mbega ukuntu ari n'icyuki, baramukunze. Nuko umwarimu yarinjiye, Dini arangije Dini ahita atangira kubabwira ati mumeze neza abanyeshuri, ati kugeza uyu munsi ati mbazaniye umwarimu mushyashya, atariko sibwo bwa mbere yigishije muri iki kigo, ati yahoze yigishamo arangije aza kuba yajya kwigisha muri Amerika, ati ubu ngubu yajemo hano kugira ngo abe yasimbura wa mwarimu, hari umwarimu wacu udahari, ati twamuhamagaje kugira ngo byibura aze kuba yadufasha, ati ni umwarimu urenze, ni umwarimu utikoraho, ati yigishaga muri Amerika, ati muri kaminuza za danje muri Amerika, ubwo rero mugomba kuba mwamwakira neza, ati sibyo, ati ni umwarimu mwiza cyane, murazi kuba mwamubona, ni n'umuhanga, ati ngaho mumuhereze ikaze. Bahise bamukomera amashyi, abanyeshuri bamukomera amashyi. Khalifa ari kubyitegereza aho ngaho aripoye, amakuru arayafite, arabizi ko ari mama wa Zoani. Nuko Dini yarababwiye ati sasa rero kugeza muri aka kanya uyu niwe mwarimu mugiye kuba mwagira, agiye gutangira kuba yabigisha, ati kandi ni umwarimu w'umuhanga cyane, ndabizi agomba kuba yazi kuba yabafasha cyane. Animateri yakomeje kuba ya presenta umwarimu mushyashya, ni mama wa Zoani.
nuko Zohani yahise afata mu kiganza Diane. Diane byamucanze, yagize ubwoba bwinshi cyane, ubwoba bwamwishe. Arabizi ko umukecuru amwanga. Umukecuru bafitanye bifu yuko yatwaye umuhungu wiwe kandi atari we mukazana akeneye. nuko classe bakira aho ngaho bakomeje kwitegereza. Mwarimu yarabitegereje, nuko animateri yahise abwira mwarimu ati ntago nakirirwa nkomeza kuba nakuvuga byinshi, nawe wakivugura umuntu mukuru. Yahise ababwira amazina yiwe, bamukomera amashyi. Yarangije arababwira ati umva, ati nanjye ndi umwarimu ufite experience, ati mfite uburambe mu kazi, ati ibi bintu ndabimenyereye kandi ndabizeza ko tugiye kuba twakorana neza. Ati nta munyeshuri wanciye mu biganza ngo abe yananirwa kuba yamumenya amasomo. Nuko animateri yahise abwira mwarimu ati nukuri rwose turagushimiye kandi tuguhaye ikaze, ati ahubwo watangira kubereka ko uburyo uri uwadanje, watangira ukahatwika nk'umwarimu usanzwe utwika. Ati nguhaye urugari, ikibuga ni icyawe, ushaka watangira ukigisha. Ako kanya animateri yahise yigendera, asiga mwarimu aho ngaho. Nuko mwarimu yahise agenda yurira kuri podium imbere muri classe. Zohani afite umujinya, arabizi ko bafitanye ikibazo na mere wiwe, ari gushaka kumutandukanya na sheri we. Nuko mwarimu yarababwiye ati mbanje kubasuhuza nanone, ati numvise ngo muri kwiga isomo ryigisha ku bumenyi bw'imitsi ndetse n'imikorere yo mu bwonko, imitsi yo mu bwonko n'imikorere yayo. Arangije ababaza ati se birakomeye? Ati numvise ngo byarabakomeranye. Abanyeshuri bati yego, ati birakomeye cyane n'ukuri mwarimu. Nuko yahise ababwira ati ntacyo, reka duhite dutangira, ati ndabizi murazi kuba mwagenda musobanukirwa, reka dutangire twiga. Arangije umukecuru yahise areba mu banyeshuri aravuga ati reka dutangire twiga. Ahita ahamagara Diane, ati Diane, ndashaka byibura uhaguruke utubwire ibice by'ingenzi bigize ubwonko. Ati haguruka none aha ngaha utubwire ibice by'ingenzi bigize ubwonko. Umukecuru akigera muri classe ahise yipevera Diane. Shobora kuba harimo na ka bifu. Diane yikanzemo acyumva bamuvuze, ati haguruka udusobanurire ibice by'ingenzi bigize ubwonko. Diane byaramucanze, byaramurenze, sinzi ngo arasobanura iki. Isomo nibwo bari gutangira kuryiga kandi ngo rirakomeye bishoboka. Zohani yarabibonye ko mukecuru atangiye kuba yagenda kuri Diane. Khalifa aho ngaho ategereje kwirebera, ari kwirebera uko ikibuga kimeze. Ikibuga ari kureba uko cyenstaye. Diane yarahagurutse n'ubwoba bwinshi cyane, nta gitekerezo na kimwe ku bice by'ingenzi bigize ubwonko. Nuko Zohani yafashe ku munwa, ahisha ku munwa, atangira kugenda amwongorera, agenda amubwira buri kantu kamwe kamwe. Diane akajya akavuga, buri ko Zohani amubwiye akakavuga. Diane yarakomeje arabivuga, agenda avuga buri kimwe cyose Zohani amubwiye. Nuko Diane haraho yaje kwibeshyaho gato, avuga ikintu kitari mu byo Zohani avuze. Barangije classe yose iraseka, bose bahise bamuseka. Yahise arasa imbogo, yarashe imbogo. Barangije bahita bamumenera umuceri. Nuko umukecuru arangije yahise abwira classe yose ati mwese muceceke, nta muntu wemerewe kumubwira. Ati mumureke yivugire, ndashaka kumva ibimuvuye mu mutwe. Nuko Zohani yaratuje, bisa naho umukecuru yaribonye ko Zohani yararimo kumubwira. Arangije abwira Diane ati se kutavuga? Ati se aka kanyura byibagiwe? Mwarimu afite ubugome bwinshi cyane, ari kugenda kuri Diane ashaka kumusebya. Nuko yaramubwiye ati se kuba cecetse kutavuga? Ati yewe munyeshuri mbwira. Ati mukanya se ntabwo wari kuvuga, ibindi bigiye hehe, urabyibagiwe? Ati se ubwo ibyo waruvuze mukanya byo wabyibuka? Arangije umukecuru aramubwiye ati rero, ati wewe nyine, ati ntabwo ntiwambwiye ngo ugiye kuba umunyembaraga. Ati ugiye kuba umunyembaraga, ushyiremo courage muri buri kimwe cyose ngo uzagikora neza. Ati nk'umunyeshuri rero wiga ibintu by'ubuvuzi wagakwiye kuba wagira imbaraga, ukaba umunyembaraga. Nuko ku ruhande Jamila yahise yungamo aravuga ati aha, ati Diane ngo agira abanzi benshi, ati nicyo ajya dushinja. Wumva itiku? Jamila afite itiku. Nuko umukecuru yahise avuga ati Diane rero, ati buriya, ati biba byiza iyo ubaye umunyakuri ndetse ugakora cyane ukigaragaza neza. Ati ubwo, ati utangiye guseba ubu ngubu, ati ubu ngubu ateje ubundi uzaba wabaye urw'amenyo. Ati nimba ugenda ku ruhande ukagenda uvuga ngo uri umunyabwenge, ngo uziga, ngo urafata, warangiza twagera muri classe ngo ukananirwa kuba wavuga, ukabananirwa kuba watanga point na nkeya. Tireba ikibazo nari nkubaje ni ikibazo cyoroshye cyane. Ibice bigize ubwonko, ibice by'ingenzi bigize ubwonko ni ikibazo cyoroshye cyane. Ubu se ntabwo ugiye kuba urw'amenyura? Ubu ngubu uzaca imbere y'abantu uvuge ngo uri umunyeshuri, ngo uriga, ngo wiga ubuvuzi. Ati se ubwo abantu uzajya kuvura bo bazakwihanganira?
ako kanya Zohani yarabibonye ko ibintu byabaye intambara. Ako kanya yahise afata ibitabo byiwe ahita afata Diane ati tukigendere, tugende. Yafashe Diane aramujyana, abantu bose bikangamo. Umwarimu arangije abwira Zohani ati Zohani ati uri kujya hehe, turatekereza uri gukora iki? Nuko Zohani yarahindukiye arangije aramubwira ati mwarimu, ntabwo yongeye kumuhamagara mama wiwe, yaramuhamagaye ngo mwarimu, ati iri shuri ryawe ndivuyemo uyu munsi, nzongera kugaruka mu ishuri ryawe ari uko wamaze kuba wamenya guhereza agaciro umunyeshuri, ukirinda kuba wajya kugora umunyeshuri wigisha. Urabizi neza ko ibi bintu ntabwo turabyiga nibwo tukibigeramo, ariko ubigize intambara. Aho kugira ngo umukosore umwereke ingingo zifatika, utangiye kuba wamugora no kuba wamusebya. Nuko yahise amubwira ati reka tuzasubire nyuma, wamaze kuba washyira ibitekerezo ku gihe, wamenye ko kuba wabangamira umunyeshuri atari byiza. Zohani yarabuye mama wiwe arangije ahita agenda. Nuko twasiga aha ngaha Khalifa yikanzemo, yaratunguwe, ifitiye imijinya myinshi n'ubundi. Nuko Diane basohokanye na Zohani, barasohotse. Zohani yakaniye ntago yakongera kwiga muri classe ya mama wiwe, mu gihe mama wiwe ataramenya guhereza agaciro abanyeshuri. Barasohotse bagera hanze. Bageze hanze Diane ahita abwira Zohani ati Zohani hagarara aho ngaho. Nuko bageze aho ngaho Zohani yahise amubwira ati Diane ntago ubibona ko mama yakugabyeho igitero? Ati se washaka kuba waguma muri classe ukora mu iki? Nuko Diane yambwiye ati oya ntabwo yangabyeho igitero, ahubwo nyine nuko ntabasha kuba nakibuka ibyo twize. Zohani yambwiye ati oya niyo wabyibuka se ntago ubibona? Ati icyo wakora cyose, ati mama nta wundi uri niwe target, niwe ari guhiga. Ati yakugabyeho igitero. Ati nubwo waba wamenye, nubwo waba uzi ubwenge bingana gute, ati ntago yabura izindi mpamvu azana. Ati izo mpamvu nazo uzagenda uzikwepa, uzabinyuramo ute? Ati ntabwo bishoboka. Ati mama ari kugenda abishaka. Ati mama ari kubikorera ubwende. Ati Diane ntabwo ubibona? Nuko Diane arangije yaramwenyuyemo, arangije aravuga ati Zohani ati burya urananshyigikira uranankunda. Ati ahubwo noneho apo n'ubundi kugira ngo umuntu akomeze nteshe umutwe, n'ubundi twasohotse twigire gusohoka n'ubundi. Ati urashaka dusohokere hehe ahubwo? Ati n'ubundi kare wabuze umbwira ngo twisohokere, reka twisohokere n'ubundi twigire kuryoshya sha. Ntago umuntu yagiye ahora ari mu kababaro buri munsi. Basi tugende tunishime uyu munsi byibura. Nuko Zohani yambwiye ati ahari hose wakifuza twajyayo. Diane aramubwira ati okay, ibyo ntacyo bitwaye. Ngenda ndashaka tugende dutemberera ahantu hose wifuza ku isi, nidushaka tuzenguruka isi yose. Ati sibyo sheri wanjye? Ati twigendere tujye kuryoshya. Zohani yaramwenyemo arishima, aravuga ati apo n'ubundi wamuganaho kugira ngo dukomeze tujye kwitesha umutwe ngo turi muri classe umuntu agumya tugenda dusaza. Reka twigendere, tugende tujye gutwika hashye. Uyu munsi tugiye kuba twagenda, tugende twishime. Diane yambwiye ati umva n'ubundi turakundana, reka tugende twiryohere, n'ubundi ubuzima ni bugufi. Ntabwo twabura ibiceri ngo tubure n'ibindi byose, ngo tubure no kuba twakishima. Niba ibiceri bitaraboneka tugende basi tunishime, ubu buzima tuburyohemo. Imana iba yaduhaye ubuzima kugira ngo twibereho twishimye, nta mpamvu yuko twabaho mu gahinda. Mu kanya bahise burira igare bahita basohokana, baratembera, bagenda barya iminyenga, sinzi aho bari bugarukire. Barakomeje bafite icyerekezo ngo bagiye ahantu, batembereye ahantu bisa naho batembereye ku mazi. Ndi kubona hirya ari ku mazi, menya bagiye ku Gisenyi. Bagiye ku Gisenyi ku mucanga. Baragiye bishimye, bagiye baseka, bagenda baterana udustory. Barishimye koko. Barakomeje bagenda barya umunyenga bishimye. Mbega urukundo ruraryoshye. Diane yagiye apepera abahisi n'abagenzi ati mwatubonye, mwabibonye ko turi mu rukundo? Ati mwabibonye? Bibatera ishyari namwe mujye mu rwanyu. Bagiye bitegereza abantu mu nzira bababwira ngo nabo nibagende bakundane, ngo kuba bari gukundana bibatera ishyari nabo bakundane. Barakomeje. Ibuka gukanda subscribe, kanda like, cyane muri comment. Ushaka wanagasharinga abashuti bawe bakakabona. Aka gakuru k'urukundo kararyoshye. Mwibuke kunkandira subscribe kuri Apex Rwanda Recaps. Bana barakomeje, bararyoshye, urukundo ruraryoshye. Kurikira neza agasobanuye kacu. Muracyari kumwe na Bozi Amani. Wa undi ubakunda, umwubakunda cyane.
mwibuke kunkandira akanyenyeri wana dore mba nkeneye amazi yo kunywa. Nuko twagarutse ahangaha Diane yageze mu rugo, bari bavuye hamwe, bari bagiye gutemberera basohotse. Diane atangira gukora etide. Diane yakaniye, yabwiye mukecuru ati nzakora ibishoboka byose kugira ngo ubone ko nkwiye kuba n'abana na Zoani. Yaraje atangira kwiga bya bice by'ingenzi bigize ubwonko, bya bice bigize imitsi y'ubwonko byose. Yaraje atangira kubirepeta, yarabyize koko. Yagiye mu gitabo arabyiga. Diane ari muri etide, akeneye kuba yahabwa agaciro na mukecuru. Akeneye ko mabukwe amuha agaciro, akabona ko afite agaciro. Akeneye ko mubonamo agaciro. Diane yarize, agira aho hari akantu yibagiwe, atari ko saka kantu. Asubira mu gitabo ajya kukareba, mu gihe akiri kukareba hari telefone yasonnye. Arangije ahita ajya kureba kuri telefone. Diane yitabye phone, arangije tugaruka ahangaha. Hari wari uri hejuru ya bridge, ni Khalifa. Khalifa yari ari hejuru ku kiraro. Yari ari ku Kinamba hejuru. Yari ari ku kiraro cyo ku Kinamba, yari avuye Nyamiramba aje kureba Diane. Diane nimba yari avuye Kacyiru, niba ari Kibagabaga, niba ari Kanombe, baje guhurira ku kiraro. Baje guhurira ku kiraro cyo ku Kinamba. Diane yaje kureba Khalifa. Khalifa yakomeje guhagarara ategereje. Abantu bari ku Muhima turabasuhuje cyane. Ariko abashuti banjye bari mu Burundi ndabasuhuje cyane. Mu Burundi abari hanze muri za United States, Canada no muri Europe. Hari n'abandi bambwiye ngo baba muri Oman, namwe ndabasuhuje. Za Kenya, Uganda no muri Kongo hano hirya, bano duturanye nabo ndabasuhuje. Na Tanzania se bura baratwumvara sinzi. Nuko Diane yaraje abwira Khalifa ati Khalifa nicyo wampamagariye, sobanura none ahangaye icyo wampamagariye. Khalifa yaramwitegereje, arangije arabanza aracecekamo. Arangije Diane amubwiye ati Khalifa, ndakubwiye ngo nsobanurira icyo wampamagariye ahangaha. Urabizi neza ko nkundana na Zoani. Nkundana na Zoani kandi yarambujije ngo ntago akeneye imishyikirano hagati yanjye nawe. Kururu hagati yanjye nawe ntago akeneye. Sinzi impamvu wampamagaye, sobanurira ni iki kintu cyatumye umpamagara. Nuko Khalifa yaramwenyuyemo, arangije yaramubwiye ati Diane, ndabibona uri gukoresha ibishoboka byose, narindi kugira ngo mbashe kuba namenya ese bimeze bite hagati yawe na mukecuru ko arimo kukugendaho, uzamukizwa n'iki? Ese uri kwiga gute? Ndabibona mukecuru yagutesheje umutwe byakurenze. Nuko Diane ati ngo ngwiki? Ati se ninde wabikubwiye? Khalifa yaramubwiye ati erega nubwo abantu bose baba batakwitayeho njye mba mbibona. Ati mukecuru yakugabyeho igitero, nabibonye kira ni igitero, irani beef yagutangijeho, kandi nta hantu wenda kumucikira, kandi ikintu urimo kuzira nawe urakizi. Atari ko Diane nshobora kuba nakugira inama, ushaka wabireka biriya bintu urimo, ushaka wabyihorera. Mukecuru ntago agenda kuba yakwihorera. Ndagira ngo ubashe kuba wabitekerezaho neza, ushyire ubwenge ku gihe, kubera icyo ukomeza kugenda wirushya. Uriya mukecuru ntago azakureka, we koresha uko ushoboye, byibura umurekere umwana wiwe. Nuko Diane yaramurebye, arangije aramubwira ati ariko Khalifa, wowe urinde wo kuba wambuza kwikundanira n'umuhungu nikundiye? Nuko Khalifa yaramubwira ati nyamara njye ni inama nakugiraga nk'umushuti wawe, ibyo nkubwira ntabwo nkwanga, ndakugira inama ushaka wabitekerezaho nk'umuntu mukuru. Uriya mukecuru ntabwo ajya ava kwizima, ndamuzi, yigeze atwigishaho mbere, yaratwigishaga mbere yuko ajya muri Amerika. Uriya mukecuru ntabwo ajya ava kwizima, ntabwo ari bukwihorere ngo ukomeze gukundana n'umuhungu we, nta kindi ari kuguhora, kubera iki ari we yahisemo muri class yose, nuko amasanzwe muziranye se. Nuko Diane yabitekerejeho, arangije aramubwira ati Khalifa, nabyumvishe ibyo wambwiraga, nimba ari ibyo wanshakiraga reka tuzasubire ubutaha. Ati impamvu naje kukureba nuko nari mfite ubwoba bw'uko nshobora kwanga kuza ukaba waza gukora ikintu kibi. Ati niyo mpamvu naje kukureba, utagira ngo wenda nuko nari ngukeneye ngo utangire kuba wamfatiranya. Ati genda ukundane na Jamila, nabonye muri kubihuza. Ati Jamila niwe wawe. Nuko Khalifa yaramubwiye ati ese urafushye? Ati urafushye? Diane ati ngo ngwiki? Njye mfuhira Jamila? Ati baba we, ati wowe na Jamila mbafuhira? Ati mbafuhira gute se? Reka. Ati njye nkundana na Zoani, kandi Zoani yashyizeho ingamba zifatika ngomba kuba nagenderaho, ashyiraho amabwiriza ngomba kugenderaho, kandi ni umugabo wanjye ndamwubaha. Ni umugabo wanjye, ngomba kubaha ibyo yashyizeho, amategeko yiwe ndayubaha uko ari umugabo wanjye. Ndagusabye rero guhera uyu munsi mbabarira, ntuzongere kuba wampamagara. Ushaka na nimero yanjye wayisiba, aho kugira ngo uzanteshe sheri wanjye, uze kuba wadutandukanya uduteranye. Ndagusabye ndakwinginze nk'umuntu mukuru, reka tuzongere duhure, tuzajye duhurira class, nta bintu bya call, nta bintu byo kongera guhuza. Niduhurira mu birori by'ikigo nta kibazo. Ati bye urabeho, reka dusubire.
nuko Khalifa yasigaye aho ngaho. Arangije umujinya uramwica, aravuga ati ntari bishanda gufite, ati ko byagenda kose atera intambwe ntera indi ugenge, uko byagenda kose Zoan ntago azakunjyana, buretse uzareba, kandi ndahiriye imbere y'Imana Diane, wakivumbura akigira ute, mbiteze iminsi urukundo rwawe nawe nduteze iminsi, kandi nzabibona bizarangira ungarukiye. Khalifa yari afite confidence, ari kuvuga ngo Diane azaza kumugarukira. Diane yaragiye amusigaho ngaho. Khalifa yasigaye wenyine ku Muhima aracyari ku kiraro cyo ku Muhima, ari kwitegereza za City Tower byamurenze. Nuko twagarutse aha ngaha, hari abari bamaze kugera ku mazi Igisenyi, bagiye ku mucanga. Diane yari yamaze kwicarayo, kwicara ku mazi. Zoan arimo kugenda afeelinga vibe zo ku mazi, afeelinga nature. Diane warimo gusoma yatangiye kuba yakora etide, yakaniye bya danger. Nuko Zoan yarahindukiye araza, aza kumureba. Nuko Zoan yaraje aramwegera, arangije amugera iruhande. Arangije yahise amubaza ati ese uri gusoma ibiki? Igihe wahereye usoma icyo gitabo ni ibiki uri gusomamo? Mbwira. Nuko Diane yaramubwiye ati Zoan, ati maze igihe mbibona ko nari naragiye kure cyane y'inzozi zanjye, atariko ejo bundi naje kuvumbura ko maze igihe nta n'inzozi nkigira, ariko kugeza uyu munsi namaze kubibona ko ari wowe inzozi zanjye ni wowe. Atariko kuva naramaze kuzikabya nkaba ngufite, ubu ngubu noneho izindi nzozi nta zindi, nizo kuba namera nkawe. Ndashaka kuba namera nkawe, nkaba umunyabwenge, nkaba wa muntu ukurikirana inzozi ziwe kugeza azigezeho. Ndifuza kuba nazaba nanjye umudokiteri ubifitiye ubumenyi n'ubuhanga n'ubushobozi nkawe. Ntago nshaka kuzitwa dokiteri kubera ko ari impamyabumenyi gusa bampaye, ariko narangije kaminuza gusa. Ndashaka ko bazanyita dokiteri kubera ko mfite n'ubwo bumenyi, mfite ubwo buhanga bwo kuba nashyira mu bikorwa. Nuko Zoan yaramubaje ati ese koko ubona nge nzaba dokiteri? Ubona nzaba umudokiteri mwiza? Diane ngo ye, icyo nicyo kibazo uri kumbaza? Ati ye baba we, ati mbega wowe shati umva urambabaje pe, urambabaje cyane. Ati urumva icyo kibazo wakimbaza? Ati ubwo se utabaye dokiteri mwiza ninde wazamuba? Atari kuribuka cyagiye uburyo wagiye gutabara umuntu wabaye nk'umusazi, cyagiye umuntu bagonga umuntu mu muhanda ukajya kumutabara nk'umusazi. Nuko Zoan yaramubwiye ati shangiye ntago njya nishimira kuba nabona hari umuntu umpfira mu maso, ntago njya nifuza ko hari umuntu wampfira mu maso. Nuko Diane yambwiye ati umva uzaba dokiteri mwiza cyane, umva ku isi yose nta wundi mu dokiteri bazajya avuga usibye wowe. Ati nanjye nzaba ndi dokiteri, ariko inyuma yawe gusa mbere yuko ibyo biba ndashaka ubanze unyigishe, ndashaka unyigishe. Nuko Zoan yaramubwiye ati ntago ngiye nakwigisha, reka ntago nshaka kukwigisha, njye se nkwigishiriza iki? Diane ati oya ugomba kunyigisha, nukuri ugomba kunyigisha pe, ntabwo nabyemera. Ati Zoan ati nukuri reba, ati nukuri njya mfata ari uko uri kunyigisha, ati kandi nushaka kubyumve pe. Zoan yaramwenyuye ati ariko ntukajye ushaka kumbeshya. Nuko Diane yaramubwiye ati nukuri pe ntago mbeshya, se ntago ubibona? Kandi ikindi uri sheri wanjye, ntago wangora, sibyo uranyigisha, sibyo sheri uranyigisha, mbabarira basi, mbabarira please I beg. Diane yaramwinginze. Arangije Zoan yaramwitegereje, arangije aramubwira ati ntabwo ngiye nabyemera, sindi bukwigishe uko byagenda kose. Nuko Diane yaramubwiye ati nuramuka utanyigishije ndarira. Si wambwiye ko iki gitabo cyose ukizi mu mutwe? Basi mbabarira nukuri ndakwinginze please, sibyo ndakwingiza uri sheri wanjye. Se uzishimira ko umugore wawe azaba ari akananga koko? Uzishimira ko umugore wawe azaba yitwa dokiteri ariko ari inanga, atabasha kuba yavura umuntu, atabasha kuba yakora ibintu byose, ari abandi baza kubimukorera? Urashaka ko nzaba dokiteri wo kwicara mu biro gusa? Sibyo basi ndakwinginze, sibyo sheri wanjye, shambabarira unyigisha nukuri, sibyo shu. Nuko Zoan yaramurebye, arangije aramubwira ati wapi, arabyanga ati ndabyanze sinkwigisha, sinshaka. Diane ati basi se ngukorera iki? Arangije yateze umusaya aramwereka ngo kwitama se ntago uhabona? Ati hano kwitama banza nyine ukore hano kwitama, banza umpe ruswa, niba ushaka ko nkwigisha banza umpe ruswa. Nuko Diane ati ushaka akabizu? Ati ninguha akabizu uranyigisha ntaribi? Ati okay ngiye kuba nakaguhereza, ariko uranyigisha kino gitabo cyose mpaka nkimenye. Zoan ati banza ubikore mbere yuko uvuga ibyo byose. Nuko Diane yaraje, akabizu arakamuhereza, yamuhaye agakisi yarakamuhaye.
Zone yaramusabye agakisi ngo kugira ngo amwigishe, atamuhereze ka ruswa ngo arashaka ka ruswa ngo kugira ngo amwigishe, nawe nabanza mwiteho. Nuko Diane yamubwiye ati okay, akabizu nakaguhaye, noneho tugiye kwiga. Mu kanya Zone yaramuhakana ati reka twiga iki? Ati ubushize ko igihe cyose nakwigishirize kuva twiga segonderi wari wampereza iki ko nta na 5 ndabona. Nuko Diane ati ese koko urashaka ko nanakwishyura n'amafaranga? Ati ariko Zone ati nawe rero, ati oya, ati ibyo bintu wapi? Ati umaze kunteka imitwe, urantetse imitwe ndagusomye, nurangiza ngo nanaguhe n'amafaranga. Zone yambwiye ati rega uyandimo ati abandi barimu barabishyura, abandi barimu bigisha babishyura. Ati ubuse ngiye coaching naguhaye wayishyura iki? Wigeze yinyishyura? Diana ati ariko Zone kuko ati uri sheri wanjye kuko wanyishyuza. Ati wanyishyuza koko nkunda uri sheri wanjye? Ati mana we, ati nyine ngiye kurira ndababaye. Ati ndababaye nukuri. Ati ubuse ati we, ati narinzi ko ari nge muntu ngo ugiye kuzafatisha ngo nkagafata ngo nkaba umubosi, none ndi no mwidene. Ati none uranantetse imitwe n'akabizu kanjye kanjyanye, none utangiye no kuvuga ngo ngufitiye n'idene. Ubuse ati mana we koko nzabigenze nte koko? Nzakora iki koko mana yanjye? Ubu koko ngiye kuba ngufite idene? Ati ubu nanagufite n'idene? Ati mu rugo nari nabijeje ko ngiye kuba umuntu wa danje, ngiye kwiga ubuvuzi nkazaba umukire ukomeye cyane, none birangiye ari nge muntu utangiye kuba yabazwa amadene. Diane yararize, Diane yayisarira yamutekaga imitwe yarari kwiriza. Ubwo amaze kumva ko Zone amwemerera amubwira ati ngo noneho nta kibazo ndakwemerera kwigisha, niko Diane yahise agira, niko Diane yahise amwereka ko yarari kumukinisha, araseka aranje ati Zone turabyemeye ugiye kunyigisha. Nuko Zone yambwiye ati ntari bingiye kukwigisha, ariko hari condition imwe uzanyishyura, uzajya unyishyura, ngiye kukubera mwarimu ariko uzajya unyishyura, uzajya umemba, ntago nagwa coaching ku buntu. Diane ati ariko se ngo ntari basi nzajya nguhereza akabizu ariko bihuriremo ntuzansaba amafaranga sibyo? Ati sibyo. Ati ndagukunda nukuri. Ati ngaho basi reka basi tubanze tunakineho. Nuko yaraje aramuterura, bagiye kubanza bakine ku mazi ku mucanga. Zone yambwiye ati ngwino tubanze dukine, asigaye ndakwigisha. Igitabo cyose kiri mu mutwe wanjye, ubwonko bwanjye nabwo ni nk'igitabo, ubwonko bwanjye ni nka computer, ndakwigisha buri kimwe cyose, ngwino tubanze dukine ku mazi. Nuko baragiye batangira kuba bakina ku mazi, bari gukina igihinde. N'abana bari mu rukundo rwabo rwaryoshye, zarabaryohanye. Reka tubashimire, mwakoze kubana natwe muri episode. Reka duhuze muri episode ya 27. Mwari muri kumwe na Bozi Amani, ndabakunda cyane. Ibuka gukanda subscribe hano kuri Rwandex TV, kanda subscribe kuri Bozi Amani no kuri Apex Rwanda Recaps. Turabakunda cyane. Reka dusubire muri iriya episode ikurikira. Muri abantu b'intwari cyane, ndabemera cyane, ariko n'abantu bambeshye akanyenyeri mu gakande, ayo mazi ndashaka kuyanywa.